Mubanza na rugwe dufunguye imiryango y'urukiko urukiko rw'ubujurire mu nguni zose z'imikino ubusesenguzi utasanga ahandi mu kiganiro Fine Sport urukiko rw'ubujurire kuri 93 n'igice kimwe Fine FM uru n'urukiko. Turabasuhuje mwese tubifuriza igitondo cyiza cyane mukunda Fine FM ni 93 n'igice kimwe nizere ko mumeze neza cyane kuri uyu munsi wa kabiri w'icyumweru mwaramutse gute mu bice by'isi yose mudukunda kandi muduhoza ku mutima nizere ko rwose mumeze neza cyane birumvikana turaza kugenda tuganira byinshi bijye bitandukanye bijyanye n'amakuru y'imikino abagiye avugwa cyane yaba hano mu Rwanda muri Afrika ndetse no ku mugabane w'u Buraya hari byinshi bikomeza kugenda bihavugwa. Ndabasuhuje Bayikaze ndi Axel Horaho ndaza kubandi kumwe rero na MNBZ Sam Karenzi ndetse na Bruno Taifa kuri uyu munsi. Mukomeze rero mugire ibihe byiza cyane kandi mukomeze mutwereke urukundo. Champion irakomeza ku munsi w'ejo hari imikino myinshi itegerejwe tuza kugenda tugarukaho muri rusange mu gihe kandi tuza kugenda tureba amakuru kugenda avugwa mu makipe agiye atandukanye. Birumvikana ni byinshi biri kugenda bivugwa ku makipe agomeza kugenda ashaka kongeramo imbaraga muri uyu mwaka wa shampiyona. Birumvikana bamwe asinyisha abatoza andi azana abakinnyi ibyo tuza kugenda tubigarukaho ku kuri uyu munsi. Tugaruka ku munsi w'ejo hari shampiyona yarakomezaga ku munsi wayo wa 12 hari imikino yabaye tuza kugenda tugarukaho hanyuma turaza kuvuga byinshi bigiye bitandukanye ari nako tuza kugenda tureba igikombe cy'Afrika aho kigeze kugeza ubu ngubu hanyuma twamaze kumenya amakipe abiri yerekeje mu kigo cy'umunani na yahe uraza kuyamenya mu itsinda rya mbere itsinda rya kabiri n'irya gatatu nabo barakina kuri uyu munsi imikino iri kubera amasaha amwe n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye turaza kubigarukaho. Reka tubanze duhane ikaze nsuhuza cyane yeme n'ibizi aramutse neza cyane kse aramutse meze neza ameze neza n'ameze neza eh nanjye meze neza cyane igitondo urakibona gute kiganjemo akantu kakabeho hari icyo bita tumune twabyita ngo ni amashuka ya perefe cyangwa se hari kibunda kizindutse ano yabaguri ku ishuri tare bakubyukije mujye muri etide byagamize bite eh ano twigaga twabyugaga kare cyane bajyaga tujyutsa mu masaha 10 n'igice kugira ngo tutangire etide ya mu gitondo ya saa 11 ariko iyo hazindukaga hasa gutya nyine ubwo kabaga kabaye ku bantu badashobora ibintu bishyushye abantu byabaga ari ibindi ariko iyi klima ku rundi ruhande ngemba numva nta kintu nkwaye kuko ahubwo buri klima irimo izuba ryinshi ku bantu birabura nkanjye gutya ntago itworohera habe na gato ari bi bari hatari eh ehwa
yabonye Coupe d'Afrique ko yakomeje kuryoha. Yakomeje kuryoha. Turaje tubigarukeho mu kanya gato ariko abantu bakomeje kuba benshi muri salle. Yes, turaje tuba. Ntunyuramo rwose. Tubasuhuze tubaha n'ikaze kuri uyu munsi wa kabiri. Ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa mbere. Umwaka wa 2022. Tubaha ikaze rwose. Tubahaye ikaze abamaze kugera muri sale mwese ngira ngo turagenda tunabasuhuza. Hirya no hino baherereye babatwereka ko turi kumwe yaba Godefroid Kabagambe ati bonjour fine sports sale twatangiye gutakaramo. Emmanuel abakundanya ati bonjour mu rukiko rw'ubujurire rw'imikino. Ndagije Imana Eric ati morning bacamanza beza. Ndabakurikiye hano Bugesera Musenyi mumbwira makuru yo muri Rayon Sports. Hanyuma Mlish ati hano Denmark nageze muri sale nicaye muri 17 mbahaye ikaze muri 17. Hanyuma ngize ngo aba muhe mugi bwaratubwira. Hanyuma hitabatuma Emmanuel ati mwaramutse neza cyane bavandimwe tubaha ikaze witwa Habinshuti Eric ati ikaze Rwamagana turabakunda cyane. Rwamagana Uswahilini asuhuze cyane Adinani rwose. Twizera ko nameze neza cyane. Adinani atuye hariya. Mwana wundi yitwa Adinani uzamubaze mwenyewe. Yana babanye ku ishuri hariya za Rwamagana. Hanyuma tuyishimire Anastase ati kaze bacamanza dukunda hano ikibungo tubateze yombi kabisa muradusanga. Ntimwisanga Mutesi Amanda timwaramutse neza bacamanza. Ndizera ko Taifa uyu munsi yamwenyura ku notize yatsinze Maxel kuri Gicumbi bwo na Gasogi. Yego nizera ko akajana amaze kugatanga Axel. Yarabutse ariko twavuze hanze ngo kandi kange aranyibagiza. Taraje kutubwira ariko Gicumbi uko iriya Gicumbi twarabikubwiye wanga kumva. Gicumbi ku munsi w'ejo aranyagiwe. Hanyuma Ndacyayisenga Joel ati turabakunda hano ku mushumba mwiza. Bayingana Yves ati mukuru Victor Sport ya Loisir yandaje nabi cyane tubahaye ikaze mperereye Isave mu Rwanda. MC Gapapu ati kuva Gisari na Saburondo ari kuvuga jingo ubwo y'urukiko. Nako witwa Vital Mal ati mwene bajya hesha abandi nk'abatayari urushinge narugejejeho kunda cyane ndi mu rukiko ndi muri sale already. Munyaneza Blues ati mwaramutse urukiko twageze muri sale. Muhanimana Fortuné ati mwaramutse neza muri sale twahageze. Cyubahiro Placide ati bonjour bacamanza dukunda. Witwa Vaze Mac Ange ati Axel nizere ko yazanye ijana rya Taifa. Munezero Jamali Axo ni Munezero ndi Nyanza irubona ndabakunda cyane ati nige na Musati mwaramutse neza bacamanza turabakurikiye neza cyane hano USA. Munezero ijana rya Taifa narizanye. Eman abanga kuri YouTube ndi kubona abantu bose bari kuvuga ati ijana rya Taifa ugomba kurigendana. Na kiruti Imana Brandine ati iburera. Brandine bonjour niwe ni majabu. Brandine tumusuzuje majabu ya Musa. Nizere ko ubwo Brandine ameze neza cyane kandi na mukecuru akomeje kugenda yoroherwa. Munezero Jean Marie ateme ndabukunda ni Munezero Nyanza irubona. Hanyuma muvandimwe twa Ndagije Imana Eric Kanje umukiza. Jean de Dieu wiragiye ati ni danje nta kintu Axel ari buze gutanga nabibonye. Ogo anumwese kabisa mwamaze kugira muri sale tubahaye ikaze twizera ko mumeze neza cyane kabisa. Ariko ijana rya Taifa ryabaye ijana rya Taifa kabisa. Amvaxe ijana rya Taifa ryabaye ijana rya Taifa ahantu hose bari kuvuga bati Axel yigaragaza kandi ayatanga twese tureba. Nagareka ngo yatange bose bareba.
Nimba rina message magnifique araza kuzuminga yereka abantu. Ya komeza mu butumwa bwo ni bwinshi bakomeze bajye. Yes, ubutumwa bwo ni bwinshi ni bwinshi cyane kabisa bwo twizera ko batwereka ko turi kumwe mwese mu meze neza cyane. Natwe twamaze kwagera turi tayana amakuru menshi cyane. Ngira ngo nkuko twa turi bivuze turatangira twa updating abantu kubirebana n'imikino yabaga ku munsi weje mu gikombe cy'Afrika. Ni ikipe y'igihugu ya Cameroon yaraye ibashije kwikarifiya ya mbere n'amanota 7 nyuma yuko inganyije igitego kimwe ku kindi bakinaga n'ikipe y'igihugu ya Cap Vert biza kurangira ku gitego cya Vincent Abubakar Stirn n'ubundi Vincent yerekanye yuko agomba kuba top scorer w'urushanwa ngira ngo ibitego bitanu Axel biragoye ko harundi uzamufata ibitego bitanu byinshi cyane agashobora gukora amateka ibitego bitanu muri group stage imikino itatu ngira ngo ntago byari bisanzwe haracyari indi mikino kimwe cy'umunane cy'umunane ariko Vincent Abubakar mu byo kure nubwo bamuhamagaye batamwemera umutoza muhagarara muhamagara anamuha n'igitambaro ariko Vincent Abubakar akomeje kwigaragaza mu by'ukuri aje ni kipe itike cyane kabisa hanyuma kimwe cy'umunani kirangiza ndi match yabaga ni Burkina Faso na Ethiopia kipe muri Sekafita hanye rimwe n'iryo ngira ngo twe twatahanye ne ariko byibuze batahanye inota rimwe uyu munsi wenda kugira ngo tunabiviraho rimwe Axel ndetse na Taifa tubwire abantu uko mara ndetse Taifa mu ikaze tayari mukanye se nitwe turi kuvuga ku kazi Taifa Papa Osborne bonjour meze bite se nsani sawa uvuga Osborne tarabona gusabira ijana ryawe uyu muhungu uzi igiceri kiza ubuntu kiba kirira ijana none se twavuganye ko tugeranze konte ye yahumura konte ye ndakubwiza ukuri cyaje waravuze ngo bahamagare umwana ubikuza hasi mbona atangiye gukora yaratarutse yarero ewa nagiye kubona mbona rakata muri parking yiruka oya ntirageze hanze nziko yakase muri parking yanyanyagira igendaga inkungugu turaza kujya tubigarukaho ni byinshi cyane muze kumbwira icyo gicumbi yazize kuko nge sinegeze nza kuri mana covid ewa ngo wasanze mu bantu bakinyi bacu bagicumbi barwaye barenga 10 se batitirere se barenga 10 yemo na capitaine oya sinzi nubiza ni covid o namenye ni capitaine wabo Shadad ni utaruhari ndetse nabandi ngo bakinyi bari batatu abanza mose covid rwose ejo ngo wawe ni cyose cya covid ariko oye rega hano ariko ni ntago yaba mutifu muri championnat ugomba kugira squad iri balance muri championnat yacu eme muri championnat yacu uzi umuntu ukomeye n'ese nubwa mbere tumbe n'ese Taifa kumugane ari vanga abakinyi batatu nka za sport ntizabuze batandatu b'abanyamahanga gakina APR yagize covid inganya na Etoile d'Est umuntu match za kuri cyo ntiyatsinze yaragize ntago ari ibyo koko uzi impamvu akose umutoza ni muri bimwe bintu bikuru byatumye kibe hano iyo urebye gake iyo ucunze gake na bitandatu wabirye none se Marine yariye bingana yariye bitandatu bya bugesera kimwe gutsindwa ibitego byinshi ikipe irabigutingura uyu amprisi gasoye twabonye half time buri gihe bimeze nabi babonye ibintu gasoye akoreye police muri half time twese se ntitubyibuka icumbi yaratandaraje half time wetera bindi ubundi igice cya mbere cya gasogi iwagira ngo erega ni babatoza nakubwiye narabakubwiye hano hariho abatoza usanga bakomeye cyane cyane mu igerenye na physique gutegura abakinnyi cyane ugasanga irimo irakina ibice byombi wayireba ukavuga ati ariko se iyi kipe imyuka irayikura hehe bari abatoza ureba bose banumuzamahanga bano batoza bakomeye ikintu cya mbere babanza ni ikintu bita imyuka ngiye kumbwira Gibukasa n'uyu ntuza Bakira n'abatoza rwose nemera ashobora gufata umukinnyi akamuhindura akamushyira ku rundi rwego ashobora kuzana umukinnyi awaya ari aho ngaho ntagatege bakamupangira imyitozo iyo myitozo ikamuzamurika mugira ikamushyira ku rwego rukomeye ibyo rwose ngiye ndabishimangira gusa bitandukanye n'aba batoza bacu wowe uzari bibapera ikintu ibice byombi bikina sandef ahubwo iyishe mu gice cya kabiri uravuga ati hose ikipe yakinnye igice cya mbere kubera ikimyuka nicyo kikwereka abatoza rero mpuzamahanga baba barazamuye abakinnyi bakabashyira ku rwego ariko ariyo kintu ngiye APR yageze gukina na polisi yasezu yashize yayindi yatatu ibutare mu gice cya kabiri polisi yakubiswe umupira abantu baravuga ati ariko saba abantu nibaruha kandi mu gice cya mbere wabonaga ari ibisanzwe
Ni nayo mpamvu rero kenshi bano batoza bakomeye kugira ngo uje kubatsinda ushobora kumukubita wenda kanganya kagira gute ariko kugira ngo uzaje kumukura hatatu biragoye. Nanavuga ko ziriya match zose ziriya match match ebyiri gasogi yatsinzwe hariho match ya Etoile du Reste na match ya Gorilla ziriya match na nubu ntago ndazemera neza wapi kenshi agomba kuzabisobanurira abafana koko ira match agombye kuba baratsinze ziriya match ni zo match zoroshye cyane bagombaga kunyereraho bagatwara ni nayo mpamvu ngiye binyobera kuki ariko biriya bintu bwingenza mwegera gibuka sazabimubaza kuki atsindwa n'ikipe cyenyeki ntoya ariko ira match ntabwo arahari yakabaye kubita yagorera yarabutse yakorera nyine yarabutse ntiyaje ariko ni gute ngiye byo bintu ndashaka kuzamwegera na bakira nkababaza ni gute bafata ikipe nini bakazi shamburiya ariko bagera kudukipe dutukumva ngo yatakaje kwa kipe gato kandi banyereje gicumbi nyine niyo match kwari duhereyo tuvuga tuti hari match bagiye batakaza zitakabaye ngombwa nka match ya Etoile match ifite igitego kimwe bagikiramo birangira gutyo yaje no kubona amakarita bingo y'umutuku Etoile kimwe ku busa ryama mwizamo ariko match zikomeye bagakanira kufa kupona ariko rero ni mugoroba match wagiye kare oya ntabwo wageze ujyayo ntabwo nagiye ariko nabonaga bijyamo nk'imvura na naje kureba highlights mbona abavandimwe b'igicumbi ntabwo borohewe ntabwo barwaje covid aya covid ariko n'abandi barerwaza akisiyo ntabwo ari motive ariko ubuze Sengayire Shadad ngo batatu aba batatu ni benshi kuri gicumbi ubuze na kapiteni Sengayire Shadad n'andi makipe agiye rwaza barenze batanu ariko biterwa na efektive kandi ngiye gucamo ico cipe ikomeye ikipe ikomeye ugomba kutwereka ko ari ntoya cyane byagenze gicumbi uribuka ko bazamutse ku munota wa nyuma urumva nta rekritema bakoze bazamukanye abakinnyi bari bafite mu cyiciro cya kabiri gicumbi yanga kugura abakinnyi bonye ko hari izongeremo muri faze bato tuzongeramo muri faze nta gisobanuro cy'ibitego bine ibyo nubimwe ariko nibubura abakinnyi batatu tsingwa kimwe munganye mugira gute ibi nabivuze n'abasimbura bagomba kuba ari ibitego bine marine yuzuye yari ibitego bitandatu kuranje nagireho mu yakagombye kubiri hariko Marine yuzuye ikoro yanjye yatsinzwe ibitego bitandatu kandi turi kubyumva ahubwo si umuntu ushakore ufite ikibazo iriho mikoro aho muranyumva cyane niyo mpamvu nababwiraga ngo Marine yuzuye ari bitandatu bya Bugesera iragenda irya bitanu bya Musanze kurya ibyo bitego hari igihe babigutera hari igihe ikipe bigutera ariko ikintu nemera ni kimwe ngo Sengayire ntiyakinnye ngo ndi mbese izindi kipe zikina zirwaje ntizikina mbese ubu ku mugani ubu nka muhajiri polisi ntiyakinnye muhajiri atarimo ari we meneri perezibari mukipe ariko nta musimbura ariko ikipe nayo ifite umusimbura nta musimbura abantu bafite marite bafite vode bafite abakinnyi ariko Ariko kandi zikomeye Marine kuisanga iwabo kuitsinda biragoye ariko ntiwanyumvisha none impamvu Bugesera yagiye kayitera bitandatu kuri kimwe ibyo ni bisanzwe gutsindwa cyane ni bisanzwe kandi Amprise gutsindwa na Gasogi ntabwo ari ikipe mbi twabivugiye nayo ibabwiye oya Gasogi ngira ngo navuze ngende kuri performance namenye kuri police nubwo bayite comeback iyo gicumi ntabwo ishobora gukoraho nibyo twese tubwira ko cyagiye narambwiye ni half time iraza kuba koze difference no reka nse nkwereke gicumbi zakira nde iwayo kwa gicumbi uzacyana mevese nande none uzabe ko mukurira kura rinota hehe kwa gicumbi ndio kwa gicumbi aragoye uzaba ubireba uzani yari yanganyije kwa gicumbi yari yanganyije yari yanganyije gicumbi narayikurikiye ifite abakinnyi 11 babanzamo
bonyine nta musimbura oya nta ariko reka wenda nsaba ukengera Luke Ventre no Santo abona muri champion ameze neza sumbencheri se reka bonye barabataka kuri kumupinga bashiremo n'umusamusha faze retsuri ngo ntangira musimbura wa Shadad nawe kugereka bakinwa gicumi se ubose byose byose niyo mukinyi mukinyi Uyo ni shaka ko cyane kumusimbura we Berthe Berthe se n'ukasigara mu Benzeri Berthe ahubwo yicumbi ni bara gukina mate bere muri mu mikino y'abakozi hano kuri stade y'icumbi niyongeremo abataka nanabwire president na vice president Desire ibyo bintu sinana nabyemera umuntu aragiye ntakoze imyitozo yibereye muri banka arakora aje kuwa gatanu ngo aze gukina ntabwo bikunda Wapi ageze wenda shuwa yicare inikese ageze ufuni ariko ngiye naramubonye nta kintu kirimo materialisme yo kurwego rwo hejo nta kintu kirimo ariko uziko Bertrand arimo akina match z'ukihano ufite match ngabibaze nyine kwavuga ngo numukinnyi afite match na Musanze banganyijemo ni busa kubusa ni bafata icyemezo barayivugura faze batubarayivugura kuko buriya uzigira neza musha Gicumbani pira bashakwe mwizamu gahashyira pira mu Rwanda nguve muri Cote d'Ivoire gusa abanyamahanga ni baraza kuba banga ako ntagari benshi fite abanyamahanga bakeye yemera abanyamahanga batanga uve muri Cote d'Ivoire aho rera bibyishye afite abataka babiri bavuye muri Congo Congo Brazza na Congo Kinshasa none se ubifitemo abanyamahanga bagaho undi munyamahanga ari umwe w'umunyagana Paul uri ukina hagati n'abatanu bafure bahaye ikarita y'umutuku ntabwo yakinye ejo yahawe umutuku ejo bamuha ariko ngo match yari nk'aho yari irangiye kandagira umuntu yakandagiye Mustafa ngo yari irutse ashaka guterura Renzi uri ufite umunyezamu mwiza ukagira abataka b'abanyamahanga umva none uriya mutipe hano muri shampiyona hano muri shampiyona amurusha ni bakeye gicumi tetegeza uriya ni gukata umeme hatari ariko nawe ngo nikicwa magi ejo ngo yaratari umusifuzi wa kabiri Uwo ku ruhande mushika ibendera aramwirukanka nafata igitambara ashaka kukimugutura mu mutwe ikarita y'umuhondo bone bari bo muhane agarutse Mustafa ari hasi aragenda ngo turukire aragenda ramukandagira umuntu bintu biranti sportif kandi utekereze arakandagira niwe bari bategereje kuzakina igicumbi kuri mukuru ubwo urumva hagati tayari Ikoso umuntu abanaga ari mukinyi uri pose utare. Rekerekerekere ku mahane ngaragatsindwa n'Imana. Aje. Ariko hari cyane. Abwo nibyo ngibyo igicumbi. Igicumbi yariye 4 kuri kimwe. Ubwo no gutegeza match retour igomba kubera match ya MVC bwana birabakoraho Desire. Desire Vice President. Mukora ibishoboka byose John. Mukura kugira ngo mugarure icyizere abafana muzimye mu kunyaga foto bitsimbye ahantu barimo baganira DC mukuriramba bajarebye mukuriramba bajye igicumbi Desire nabira bakora ariko yabonye ubwo foto ariko nubwo tuba tuvuga akabonye nubwo tuba tuvuga mukura nayo niyo gusengerwa abasifuzi barandembeje mbabari aya nta basifu aka gafoto ka John na komite ejo penalty taifa bimanye tutagashyizeho tumutagashyizeho koko babenye penalty se Abasivuze gahunda iracyari yandi yo kumarura MVC. Kwari tutarangira merega nuko twari turi kuvuga ko seragomba gutanga rya jana na bet nze na taifa. Eh yari yavuze ijana. Se byibuka se cyaje turi mu kiganiro. Eh. Ni yishyure nyi. Ntagire vuba. Se twavuze ko tujya hasi tuyaguha. Se twari taifa ci. Yego. Yiruka. Yagize ubwo. Twageze hasi akati nyuma hariya muri parking ya nyanyagira turamenye. Ahubwo erega nawe ntabwo. Kubera ko ndagomba make. Ahubwo Mbere yuko indege nahaguruka ndi gushaka tugira ikintu tubivugaho kuba Edward Mende ari umuzamu ho umwaka muri FIFA ariko atari mu ikipe ya 11 bintu mwabyakire gute Si ubwa mbere ariko bibaye Ibyo bintu tayi urumbye bisobanutse umuzamu n'umwe mu myaka sinabonye Muhammed ariko ni mu ikipe ya 11 y'umwaka Icyo nemera ni 11 ntabwo yamushyize kugere Icyo nemera ni 11 Sinabonye Muhammed sara muri batatu ariko mu 11 yabuze Bashizemo Donnarumma No gusaranganya FIFA nayo igira madega Bashizemo Donnarumma Si ubwa mbere subwambere ariko Donnarumma nabyumva bashyizemo Donnarumma kubera cyagikombe cy'uburayi uyu munsi kugira batamugira umuzamu mwiza nyine ariko yagomba kuba mwiza ariko mujye mubanza murebe criterias abantu bakorera bakurikiza bashobora kuba performance y'umukinnyi kuko Lewandowski ari cyo ngicyo Lewandowski ntabwo yamuha igihembo cy'umukinnyi mwiza criteria donc ibyo bagenderaho bapanga ikipe y'umwaka bishobora kuba bitandukanye n'ibyo bagenderaho batora umuzamu mwiza niba umuzamu mwiza hakurikizwa amajwi gusa y'abakapiteni n'aba
n'abatoza b'amakipe y'ibihugu bakaba batoye Mendy ntibyamubuza kumugira mukinyi wa mbere bakurikije amajwi yabonye sibyo bagera mu gupanga ikipe y'umwaka wenda bakayishyiraho technical team yabo akaba ariyo bakurikije urumva bita binyuranyije urumva niyo amatora amatora atandukanye n'andi ariko niyo meza niyo meza ubundi amatora nge niyo nemera niyo meza urumva ibyo bintu birasekeje no kubigira umuntu biragoye kubyumva ariko mamende ibyo bembo byahari ya bembo bembe ibura mamende Afrika yose amajwi baraya abaraye sibyo uretse ko bajya banga no gutora basara bajya banga kubatora ariko abirabura bagira ni nubwo buri utagira ngo sara cyangwa mane kutabatora bahanganye na Messi na Ronaldo ngiyumva mbyumva urumva ariko nko kuri Mendy Mendy yagize sezo irimpeccable pe yitwaye Champions League kandi ahetse ikipe atari bya bintu byo gupacapaca yarakwiye igihembo ngiyewe ndamushyigikiye none se nyine niba ryeregize performance nziza ubona hazamo akantu ko guhangana na France Football na iriya Ballon d'Or bashaka kubaransa barabaransa bacyane kuko niwasobanura France Football yahembye Messi bo bahembye Lewandowski kuko ni urumva imikino 40 n'ibitego 51 mu gihe Messi afite 40 muri France Football ibitego ntibabizi Messi nyine barabizi ahubwo yatsinze none ikindi kintu cyatunguranye tayi abantu bisa nkaho banabihuje ngo nuko ngo bari abakinnyi ngo bahangaha urumva tayi nango iki ni kintu gisa nkaho cyanatunguranye John na birabakoraho na Desire animo Bavuga bati Axel abana bo mu misozi barakwirenza bati uyu dusebye atanga kazi twumvikanye ko tumanuka amafaranga tukayazana tukayakarenze ikindi kintu cyatunguranye muri ibi bihembo tugana ku musozi ndababyo ngira ngo ni ukuba muri batatu bagombaga gutoranywa mu mukinnyi hari Mohamed Salah Steve nawe ntabwo yaje muri ikipe ya 11 Salah ntiyaje kandi yari ari muri batatu aboneho uti bibaze bavuze bati ese abahungu aho ntibazize nanone na cyakindi bajya bakora ibintu by'uburayi byabaye mu business none se wambwira ko Cristiano Ronaldo kuza mu kipe yakoze iki Mohamed Salah kayibura ikintu gitunguranye Mohamed Salah ari muri batatu ariko ikipe ya 11 nayo ntabwo arimo harimo Haaland na Ronaldo na Lewandowski na Messi Haaland se yakoze iki muri Dortmund Haaland we ntabwo yari kuburamo oya yiberega ibi bintu buryo babitora nge byaranyoye ni nka bya bindi by'ibihugu nka FIFA ranking ebirabyo na amanota byo na ujye kuva ariko nabibara byo byo birabarika byibutanga arakoze Manolik ati muri 2018 FIFA golkipa yabaye kurutwa hanyuma hakozwe FIFA best 11 izamu tubona hajemo De Gea ya bintu si ubwa mbere FIFA we ntabwo ari ubwa mbere ariko ni ibintu akenshi bihora bitungura abantu bakibaza bati ni gute umuntu ahembwe nk'umuntu urusha abandi ku isi kuri pozisiyo ye ntaze muri 11 azabisobanura nabonye Thomas Tuchel bamugize umutoza mwiza nk'umutoza w'umwaka muri FIFA the best kurenza abandi bose ubwo bakunze ikipe ya Chelsea nabonye ni bamwe mu bantu barabishimye cyane bati nubwo wenda bitagenze neza wenda kuri muri shampiyona batsindwa na City bagasa nk'abatakaje igikombe ariko byibuze kuri inshuro ni ikintu cyo kwishimira kuko ni umwaka udasanzwe ikipe ya Chelsea twara Champions League kandi ikomvinka ku buryo bugaragara muri rusange bwo wenda gahunda z'ibirayi kugira ngo tuzivireho rimwe twinjire ugifoto bari kwibona ifoto bari kwibona shampiyona uwo ni vice president w'ikipe ya Gicumbi engineer Desire ndetse na president wa Gicumbi na birabakora ngo yanyamba tuvuga birabakora n'ubu no mu papa rwose wambaye jaune noir ariko birabakora ngo agapfukamunwa ejo ntiyegeze agakura ngo kagumyeho karuma ntiyegeze noneho ngashamburiya nka mbere ngo ntiyegeze avuga oya bamuteye bine ubwo no gutegura match ya wari uhari ariko ntago nahire nandi kuri amezi wari urimo uvuga iburayi ngo twari turi kuvuga tuti dusoze wenda ku by'ibura mbere ko dusubira tugaruka hanga mu Rwanda twe tuvuze kuri Chelsea tuvuga ko ifite match na Brighton muri Premier League hanyuma igikombe cya Afrika tubaha gahunda ya nimugoroba hari match ya Malawi ndetse na Senegal ndetse na Zimbabwe na Guinea kugira ngo ni naho binakomeye ariko match yo munsi ni Gabon na Morocco mukansanga arabari hagati arasifuri ihe Zimbabwe ya match na Guinea izaza ni tayefa uzavuga izanyuma za gatatu match ni cyari manje ariko n'isi zaramenyekanye yavuze ariko tayefa yavuze ko ari gatatu mwitsinda
Nisi yose. Ni yagata tariki kirimo anje. Nta. Eh, none se. Inani ratera yigenda. None se Zimbabwe utsinze ntacyahinduka. Cyane. Ntabwo yashobora Zimbabwe. Zimbabwe makana ntago zirasezerera. Sarma turaza kuba tumureye. Zimbabwe ifiteze ifite ubusa. Igitsindira cyakomeye uko wa mbere afitane. Umugabo witwa Vare aze kutuba hafi umukobwa wacu. Ariko ngo sekazwe. Aza gukora sekazwe rwose. Wowe ngo arasifuri yihe? Imana idufashe. Eh? Arasifuri yihe? Zimbabwe. Na Guinea. Yes. Hanyuma izindi matches zihari ni Gabon na Maroc ngira ngo ni match ifite ikisobanuro rero Mina na Aubameyang bisubiriye Burayi. Ntago bagomba kugaragara muri imikino ubwo ngira ngo. Aubameyang? Eh basubiyeyo. Asemera Arsenal? Eh bisubiriye Burayi kabisa. Aubameyang nawe ari mu bihe bibi. Cyane. Jana waze mbona yandika asaba imbabazi avuga ati rwose ntago bigenze neza ko dukomeza nyandi kuza ku kipe yagera kure ariko nge ntago bikunze. Nakusimba umutima bimeze bite? Eh oya, nango habanje kuza mu cyakibazo cya COVID baza no gukora test ngira ngo byuye nk'ibingi bya Alfonso Davies wa Bayern Munich nawe niko byagenze abanje kurwara COVID bakoze test basanga afite n'ikibazo cy'umutima ariko bitahita bimukura mu kibuga ku buryo bagomba kubanza bagashaka ikintu cy'aba handled muri rusange ngira ngo nibyo ngibyo wenda kuba bashaka gahunda za hari Burayi mu Italian Coppa Italia nta bidasanzwe twakwigendera ni bisanzwe ya reka twigendere hanyuma mukanya gato turajya mu makuru ashyushye ikipe ya hari ya Ingoma yitwa Etoile de l'Est yobona taifa ibibayeho ni ibintu bibi cyane ngo iri ngo yohereje amafaranga umutoza ze iramwishyira buri kintu cyose umutoza ageze i Kigali ntafata telefone yirarangisha umutoza umurundi ndayirageje Tien. Tien ndayirageje. Wa Ewan, ejo biriwe batembera umujyi wose bamushakisha ama hotel yose bagezemo. Ariko rero Tien nawe agiye gukora ibara. Ubageze muri za Etoile. Nange byarantunguye. Ndumiwe ngiye. Tuzi ukuntu yaramaze kuri aza. Tuzi kubigarukaho ariko turava kuri championnat tubyanire rimwe. Ku munsi wejo polisi n'umutoza Nitare waramaze kugaruka. Yatsinze mukura Victory Sport igitego kimwe kubusa igitego cya Dominic Antoine rwose kuburangare bukomeye cyane bwo mu defenseur Dani icyuho cya Alex kimaze iminsi kigaragara rwose ngira imana niba tarakira amazi iminsi arwaye ariko ngira dushyiraho amashusho Axe ibintu twakunze kubigarukaho naravuze ni singe numva impamvu ikipe twa polisi Ivanza mu kibuga abandi barataka Antoine Dominique ntabanzemo nta mwata kuba muri police umurusha sinzi imyaka police gukora gusinda police Antoine Dominique cyera cyane nta mwata kuba muri police umurusha noyo numwataka mwize afite icyo bita killer instinct imbere y'izamu afite sense do bita baho sense y'igitego cyane n'igitego yatsinze je narebije match badegaje batanze pass bamuhaye pass umupira wishyira ku gituza ariko ya control oriente abere ayishira muri direction ashaka defenseur wa mukura abari hafi ahita mwitambika asa no proteja umupira wose bwataze ufata noneho hagati ya Dani na Sebwato harimo umwanya harimo akanya basa n'abasiganye Sebwato asa n'utinze kuza nani Dominika azenguruka Dani atsinda igitego umugiye sebo ataje atetakre asanga umupira yari yamutanze kare umupira ujya mu rushundura iniyo match iniyo match ariko match muri rusange mukura ari hejuru pe mukura ari hejuru ya polisi yari irushije ariko abakinyi bakuru nyine bo definition y'umukino ni igitego utagitsinze nyine ntacyo baba ariko rero ibi nibyo nababwiye rimwe na rimwe muvuga ngo ngurabona ngo ngabitwa ngo ba opoku ngabitwa ngo bande ngabitwa ngo wa undi yitwa ngo nawe iryo zina ntuzongere no kurimbwira vuba no kuri Gibrin hari uyu wundi wakabyaga ngo yumukukurya niba ari ba mukokorya Robert mukokorya rero ibyo by'amashoti kuvuga ngo baratera sibyo tureba umunyamahanga uri consistent tsinda utanga difference mukoreho penalty wayisifuye yagize gute niwe uyoboye mukura abanyamahanga ifite nabakinyi kumazina unabumvisha wavuga kuti mukurira marabana ariko kugeza uwo mukura nayo sinzi ikibazo ifite nirimo gutsinda kidatsinda biraterwa ni sinzi imyaka mukura ariko gutsinda polisi ava no kuri polisi byibura nitsinde n'izindi ntoya wenda gutsindwa na polisi wavuga uti polisi ntawe itatsinda
Na chipe nguru mkwati. Polisi na munita atsinda pe. Ariko, ariko, utsinzwe ni chipe nguru. Ayesi chigari. Kandi mwemesha wa hii hanyaguenyi nubona ya chinye. Kurire yo, hano uribuka macha ya ambiru kubijari mimeze. Mkura wana gaya chinye. Birangiri itsinzwe. Ubona peri za kuri cyo vera kinye birangira itsinzwe oya urebye ku makimo makuru birasa naho bi oya mukurayo ibyayo azi kibazo kifite ibyayo sinzi ukuntu biteye nibara abakinyi bataramenye buryo hari ikipe ivuga iti hanzu radaranindutse ariko hani wacu icyo uzakora kinini ni duro ntabwo uzahakura insinzi ariko mukuri sigaye inyagirwa nkaho idahari yamahindura yayo bajyaga bavuga byararangiye barimo bararira ngo ngo penalty rya ntago ari penalty ari penalty kare narebye video bihagije yishyirireho abantu bayirebe abasifuzi bakomeje gahunda yo kumana ari penalty pe umugambi wasifuzi n'umuntu urashye umuyibeshye aya yare kare kare muramenye abasifuzi mu abantu bose bigize abasifuzi bizagenda gute kwereta iyo nayitegereje muri abaswa ntabwo nta penalty irimo ikipe reka mukubwire ukuriye simbizi niba urubuyobozi ariko ikipe idatsinda haba harimo ikibazo Ruremesha simushidikanyaho ariko nanone uri umutoso udatsinda ibyo ntago wabimbira Ipenalty rebe neza amategeko kaneza arimo araza naho irebe neza Oya na Patrick umujyagi ugate umupira Iyo penalty na irebye nanje Axel yayinyeretse Ntabwo ari penalty Patrick umujyagi ugate umupira Ari abantu sifura Oya oya Sifura yaje aje nango yego umupira kujya mu izamu Yatakere ameze muri ku defender bar Muri ku defender bar kuriya cyangwa iyo bari ize byibuze iri muri position yakabwo kare mu rondo kare normal Ndemera ko uyu mupira wakoze ku sifura cyane sifura Ndemera ko yakoze ku kuguru Nimba wabanje kubye ku kuguru wabanje ku kaguru kaba kabaye wabanje ku kuguru wabanje ku kuguru ariko Axel iyo witeye bar ntago bari sifura Iyo bari yakoze ku kaguru ukabona kwikina n'akaboko ntago basifura ikose Birakomeye abasifuzi gahunda yabo yo kumara mu vese irakomeje abari kuri YouTube babiri igitego ngicyo Dominique yatsinze cyiza cyane kose rikomeye cyane rya Dani simba bata kwihurira umupira Dani yagomba gukurira rimwe umupira ntabwo yagomba gukurira kandi yari imbere barayifite yireba ubwo rero kuri Ruremesha ubwo nuko ushaka uburyo yazukira kuri gicumbi ni match igoye igicumbi sha iyi penalty nta nayitanze ntacyo naba nkoze Ngawe bipena. Ipena iti na itanga. Penalty nega wikubye ku kuguru gatoya urangije ubwo. Ni umupira wakoze ku gice cy'ikindi cy'umubira. Oya nta tegeko rero. Ntago wikubye ko nta penalty. Ntago wikubye ku kuguru. Wahagaritswe no kuguru. Wa mukubise usa n'uca mu maguru ye ndani. Umupira widundira ku kuboko. Ariko nyine wakoze ku mundi kindi cy'umubira. Yari penalty. Navuga nyine abasifuzi bangaye. Bangaye bose bambwira ko bari cyane. Abasifuzi. Ngiye nari kurikiranye. Baravuga ngo nge ntago narebye neza nimba koze handi hano. Wabanje gukora ku kindi gice cy'umuntu. Cyemerewe gukina. Eh. Ngo naha ndi atarakaboko. Nibyo ngibyo ni nyine gahunda y'abasifuzi irakomeje. Sakindi n'ugufatira. Bafite gahunda yo kumara mukura ni ibintu bimaze imyaka. Hanyuma se bikatangiza byarabapfubanye. Bigatanga iki? Umwaka washize byarabapfubanye basha no kugerageza kuri uyu mwaka. Ariko se ibyo mutsinda bakabyanga ni ibi. Bigatangiza. Akara mayirwa akseri. Gutahuga mukura. Wenda yakoranye no kumanuka byarayinaniye kandi ari byishaka. Wambwira mbwiye ngo mukura rero igitego batsinze baracyanga ngo ni uruje. Reba mukura yakoze ibi barabyanga. Reba ikarita y'umutuku mukura yagize. Ariko se Penalty ariko ni burayi. No muri kane vara. Je ne bibutse imico twagiye twibuga bigaragara. Akseri reka nkwereke buriya penalty. Ushobora kwanga kuyitanga ugasobanura n'impamvu wanze kuyitanga kenshi kugendera no kuri penalty biranagoye hari uyitanga umusifuzi hari n'uwanga kuyitanga bitewe n'impamvu kandi akayidefanda kandi kwayibona none se tayi niba urebye neza bashyireho video abantu babirebe uriya mupira wagaruwe nakaboko cyangwa hari ahandi wabanje kumudunda mu maguru ndani hagati mu maguru usa n'uca mu va iwahereye ahandi umusifuzi mpuzamahanga hano ndemere byambwiye baro yajyaga mu izamu yari penalty Ibarijya mu izamu nanjye nibyo ndumusivuze bimwe nanjye barijya mu izamu numwereke karenze nemera ko ari byo numwereke karenze yakuyobeje numwereke karenze umupira wakoze ku kindi gice cy'umubiri si penalty nibyo iyi niyo nanjye ndabibona yajyaga mu izamu erega ikintu cyose kiboroka umupira wajyaga mu izamu na avantage abasifuzi bari gukora advantage barayikasa bigaragara mu mwese umusifuzi umusifuzi ufuriza kipenga ni ufite uburenganzira bwo kuvuga ati ndayemeza cyangwa sinyemeza ibyo ndabyemeza barayikasa ku buryo bwose bushoboka umusifuzi ni umuhanga bamuhamana naka ka avantage bonye umusifuzi agira cyo ibintu bizarangira gute koko bayohora iki se Emery Patrick bayohora ibintu bya Ya timu ya familia.
Ariko barabeshya na izaje. Unatashusha. Murabeshya ariko nange icyo ntemera ni kimwe. Unatashusha. Icyo ntemera ni kimwe. Iyo mukura yiteramo kangahe? Niba bwo kwibye imwe batsinze bibiri. Ariko ni itsinda. Ngewe ahantu afite icyo mukura ahantu mukura nayigayiye. Mukura ni kipe noya. Noya cyo kore yabasha gutsinda Espoir. Yasanze Espoir wabo iyitsinda y'igitego kimwe. Niyo kipe gira ngo yabasha. Kipe nkuru wapi? Kuriya cy'urusizi. Kenevu za Espoir yo iza gukagashyiriza Kigali. Kuri cyo nange bivuga nka biriya kubera abakinnyi gatera afite arambiye ati atari kuri Synthetic bisiga bingora cyane. Karenzi nafashe umwanya uhagije ndebe imikino ishoboka yo mukura. Ikibazo ifite abanyamahanga ntibashoboye. Umutoza ntashoboye. MD arananiwe. Ubuyobozi bumeze nkaho nta munyamupira urimo. Kunumva se mukura ya umuntu ukubonye hari icyo bita hari ikintu bita igisusigaye nindu zi kintu bita igisusa igisusa kibabana aho mukora nagifite abakinyi bane oyi bisusa biribwa byose usuvuze rero ryo kunzuzi gabo isoga Patrick zebe nako ko nta agasusa uzakarebe aramushinja uzakarebe mu gitondo ukibyuka ewana kabaga kibazo ariko geraho saa 6 rya zuba ry'imbatura mugabo kibazo rimaze kwagira ikipe yangu 45 ikibazo nawe nayatatse police nayatatse yabonye kazi imwe nayo hayo nyine imbere y'izamu sakarize maze uheruka gutsinda ryanye tubwire match wibuka mu gutsinda ariko kuri jono ya 10 ya 9 gusa gorira eh cyaje yigwira gatego kamweza ini penalty abasifuzi mutanga akabasifuzi babaye batekwe murabeshya na izaje ahubwo wowe uzagituma banayikasa ariko shaye niyo wamugane ashaka bazakasa shaye shaka ari kuyitanga pe penalty kandi yaragaze imbere yashaka ari kuyitanga arya ngo yitwa ngabonde Patrick umupira wabanje ngabo nziza wabanje gukora kuguru Patrick murebe neza mukore mu santima murebe neza oya na santima umupira wabanje gukora kuguru mukora senda yifana umpira wanje gukora kuguru cyetse nibuka nakutabanje gukora kuguru kuva kuva na kera hose ntabwo ibyo byamukora ntabwo yajyaga byemera agikora ni gutare umva kandi yarayikasa ni cyiza cyane bese nakemera umukinyi yateye tackle bara ayikubita akaboko nakundi nakundi akatwitegure nubundi ahubwo uyu musifuzi ngabo bamuzamura oya yava kuri ajya buse ngewe nange ubuse nange nkwereke uyu musifuzi hano nyo cyakambwira nange nkore ku musifuzi umbwiye ati ari penalty yawazi harundi mutaramu umbwiye umutaramu kandi nemera arambwiye ati ari penalty penalty yawazi niyo mumbwa abantu bari babita naka avantage ibonye ntago bayigaha kubera ko bose basivuze bose bishyize hamwe ngo mukuri manuke murabeshya na izaje ako se bayishaka kugera murabeshya nabyo byorera ariko nawe nuka vuge rimwe zikabiri sikaza nawe nuka vuge ngo nahiza z'America n'ukura yo yo irifashe abasivuzi murashaka irifashe irifashe icyo mbaza ntimwatsinze gorira hano ko batabibye abasifuzi ntimwatsinze Espoir ko batabibye kutavuga iyo mwatsinze ariko iyo mwatsinze none iyi ntabwo ubwo musifuzi aba yaje afite umutima mwiza ariko ubundi urusha police baramuse neza eh police ariko n'umusanzwe police ubundi urayitsinda se sinzi imyaka 20 gusinda police ibyo rero byihorere ibya penalty ariko tujye tubibara bayisifuye niba tayisifuye nyine ariko wende wasanga abana yisaving ariko no twumve reka twigende n'umwe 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 taifa iyo penalty bayitanga ariko abasifuye natatu were buze kuboneka buse bazana abasifuzi kugeza ryari sha abasifuzi namenye afite ikibazo rwose da sha eh penalty rwose abasifuzi bafite la probleme sa aya kuba yo niyo ari penalty reka twigendere katwigendere tu komboze kuri champion izabikomeza ku munsi wayo wa 13 ni hari mikino myinshi ikomeye uyu munsi hari match munsi hari match ya champion Marine na Espoir rero bafu Marine na Espoir uyu munsi tayari cyane Espoir se Marine oyise tsashaje bimeze bite arimo barakuha Axel baramwica hano ngo natanga amafaranga Kwa sababu Franco twavuze kutugira nzi tuyazane urabura Ako se ikibazo ubundi basi ishyura nta kibazo ishyura nta kibazo ishyuraho na duke basi Abo se abo banyishyuza ari kibazo mfitanye nabo bigaragare ko byibura batanze Abo nateze nabo se Nibakomeze banse se yesa ari kibazo mu Kinyarwanda ari cyo bita gusuna kuva nta wampaye amafaranga iyo twari twavuze hano
Ariko ndamuhamagara, ntiwiyamini yaga neza, naranze, ariko ubwo ubutsara cyangwa yarabutse, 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 ariko
gahunda yanjye nuyizi uri mu biki do yumeze bite amafaranga waraye namasera ntago ari gufa kuyatanga aho ndafoyereza muri Amerika bagasinyaho umwanzuro ntago ufatirwa hano gusa iyo avuye arambaza atagiye agiye eh iyo avuye atakubaza ngo agiye yumeze bite kumbonye kano kavuyo kagiye igaraje kwa taifa na petinze muhuje konde bichose eh ya konde hari eh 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 yambu ni hat eh iyo avuye nurumya biraboneka eh tayari nese ko twavanze umutungo karabaye rero tayari nese twaga twumereza isugurumba we ibyo twabaye kare buze kuboneka akseri ni mumubabarire eh oya sicyo kibazo ahubwo ntuzongere kuvuga bira bintu sicyo kibazo je ikibazo nicyo karenzi yavuze twavuye hano yeka twigendere tubyihorera ibyo bi ariko ndagoma makeya ati mukura niyo yiteje ibibazo n'abasifuzi igomba kwiyakira gute se numva nawo ibyo mpamubwira ngo agiye kumena umuce abasifuzi ibintu bagiye bavuga oyo musifuzi umutaramu bita Amani eh ni Amani oya Olivier niyo rembo atuye umusifuzi ko mbona sana sikazwe sikazwe yakoze ariko yariyo yari penalty yabavu ngubwira ngo taifa nuwo nemera gacucuri kuri Rayon Sports yarayimanye yawazi igaragara n'abasivuzi mpuzamahanga ubu namusivuzi nyemera reka abasivuzi bose nayo nyemera nta n'umwe mujye mugenda mutwibe nakunde ariko nawe ibintu umusivuzi nemera n'umwe wo ku Rwanda ariko yitwa Viki Viki eh uko ari uwanye ngoma Viki rwose niwe nsigaye yo ku Rwanda na Valeri uko ari uwanye umutaramu mazembe nubwo yamemukiye kuri Marine hari rwose utagukora ubutumwa babumbe nubwo yamemukiye arase nda bamazembe ndacyamwemera ku Rwanda ibihano niba arabikura umusifuzi ukomeye ukomeye cyane ibihano niba arabikura umusifuzi ibihano biracyarimo uyitwa Salima mana yanjye Salima bakumera ubutumwa ukoza amateka ubaye umusifuzi wa mbere ugiye gusifura igikombe cya Afrika ariko urabizi ko twebwe tuzi iby'umupira tubibamo ku buryo bwa buri munsi turagushidikanyaho ntabwo twemera ko ari wowe wagomba kuburi hariya mu bandi basifuzi bose bo mu Rwanda tubabarire Salima wigaragaza Ntuga sifura axio. Udakora ndi mateka kuko ushobora gukora mateka kusifura umugore wa mbere ariko ugakora mateka rutarasikazwe cyangwa ari nyuma yaye. Ukajya tubabarire tubabarire. Kubera nango PS match biriho abavandimwe none harimo n'abakinyi bavuye ni burayi. Ubwo imyuka yifite uri bushobora kwiruka kuri axio kuyigeza match irangi. Tazaje sifura axio muri metero 33. Ari amakipe ninde nande ni Zimbabwe nande? Na gine. Zimbabwe na Guinea nago bazi igiswahili. Ntago bazi igiswahili. Cyaba iswahili byaho ubwira abantu batonganya. Oya. Sifura neza valira hari ubishyira gufasha. Ni guhamagara uyitabe nube nkasikazwe. Oya abantu umvandimwe yambwiye ati ubu koko Saruma araza kuba ari kuri tempo y'abana biketari muri media n'abantuza. Cyane. Eh? Atubwiye ko binaraza kubivamo turamwizeye gusa ariko ngira ngo nimwe muri match ziraza kuba zinakomeye ariko umuntu bita Salum ibintu nagiye mbona yagiye sifura no hirya kuri regional agasifura cyari ari muri metro tarahaje ndabamufatiye iryo buryo kuko mfite ubwoba ko ari bukora gashya uriya mukino ukuntu urabagenda wabihuta none se asa nk'iyo ya kipe ya Zimbabwe ifite abakinnyi benshi bamaze kumenyera abakuru bazi gukina bivuze ngo iyi shampiyona uko speed tuyibonaho iraza ko yikubye nka kabi ndafata iryo buryo antena turi gitangaza rwose urafata iryo buryo urarigira eh
ahubwo haro afata igiburyo ndikuye haro haro rugize impungenge iryiri iburyo uze gufata ibijyande ndamwira mama shara rifata reka twigendere gusa araza gusifura kuri uyu munsi ubwo abanyarwanda bose bareye match ari buryo ari bwitware kare hanyuma barasifura match ihe erega impamvu mbivuga match ihasifura twabonye Zimbabwe na Guinea championa yacu aho izamuriye urwego muri uyu mwaka abanyamahanga babaye benshi cy'amakipe yose ubona ari tayari twabonye basiga abasifuzi twabonye amadega ku match buri match dega aho turi kumwe urumva nice aho ngaho umuri hano shaka bari bana niyo kwiadapta kuri umuvuduko championi iriho kuko si wo bamenyere urwego rwawo bivuze ngo ruri hasi y'ishampiyona niba rero Sarum ugiye muri kane iri hejuru ya championa yacu attention kira match iroroshye ariko ntago yoroshye Guinea na iranakomeye cyane irihuta ifitemo imbaraga nyinshi biraza kumusaba igihe hakiri cyane hagati muri centre banabiketa bageze mu rugo rw'amahina ngende kukubwira gusa fraction uri muri metero 30 nyuma yahe nuko nyine wenda hari VAR baza kumuhamagara bati yifashishe arukuntu ujya gusifura match nk'iyo ukajya gukora ama transition ama long balls Gusa ni byiza ku banyarwanda nyine ubwo turaza natwe kuba duhagarariye. Niyo mpamvu twese turahindura gahunda. Turibuze kugeza match za saa 12 kugira ngo action za Saruma tujye tuzibabwira. Muzivuge. Cyane. Niyo mwogeza? Za saa 12 turakora. Ya ubwo nabo bitayari kugira ngo amahirwe ko hari ya iriya match uburyo ashobora kuyisifura. Nibyo ushobora kumugorora muri kane yo muri Cote d'Ivoire. Yigaragaje hano niyo rwose ashobora kumugorora ndetse bakamuha n'indi mikino mpuzamahanga kuko za CAF Confederations ziba zihari za CAF Champions ziba zihari erega CAF ko ni meze bigaragaje ro hariya CAF ko bameze uko byagenda kose baguha amahirwe ariko iyo yapfushije ubusa ntago bakongerane ntumbwire ngo ufite uko wahageze harabagusonetse oya udashoboye guperforminga udashoboye kwitwara neza birapfa nta muntu CAF yakunze yashyize imbere yashatse kuzamura nk'umuntu bita Cyucuri. Cyakora. Cyucuri yari ari kuri liste y'abasifuzi bazasifura igikombe cy'isi 2026. Kugira ngo wumve uburyo bamubonagamo umusifuzi w'ejo hazaza. Urumva? Ariko Cyucuri byagiye byanga amuha amahirwe biranga baramujyanamo arajya barakora amahugurwa akomeye ntavuga harinda basoza ntacyo avuza cecetse byagera no mu kibuga bagasanga agakora amakosa iyo ukora amakosa no mu nama mahugurwa yabo ntawe kivuga bagushidikanya bahita batangira kugenda bagushyira ku ruhande niyo mpamvu rega basaza gukomeza kugenda bagaruka niyo mpamvu bagasama ngo barimo barasunika barabona ari maca ku bandi kandi vuba ni sam ariko nawe naba deseva ariko se kuvuga ubu abega yaravugaga mu bantu bazi abega wajya kubona avuga Ariko wagera mu kibuga ugaperforminga. None se icyo bo barero. Ni match Saruma yari performance mu ndi match nk'umuri za 1994. Muri Afrika. Designation y'abasifuzi. Ibamo ibintu byinshi cyane. Amanyanga. Ibyo ndabizi. Ibyo ndabizi igihe kinini. Yemwe yaba naha muri federasiyo. Ibyakorwaga byose ndabizi. N'abaduhagarariye muri CAF. Ibyo bakora ndabizi. Baba bafite abantu basukuma. Reka nkureke Abega kimara kugenda. Ubundi cyambere. Iwanyu muri championnat z'iwanyu. Barabanza bakareba na match baguha n'izingahe. Cyucuri hano uribuka kujya kumuha match twarabanzaga tukanavuza n'induru. Barazimwimye. Kubera iki? Hari match zimwe zabaga Batagura bakavuga ati turifuza ko izi match zizagenda gutya. Cyucuri ibyo ntago wabimubwira. Nuri butume Cyucuri ngo genda ujye kuzamura ikipe ya Etoile du Rest. Ntago azabikwemerera. Ntuzamubwira ngo ariko ngo ngirubavu ngo Etincelle ifite ikibuga cyayo ikinirayo nizaza kubyigana inaha iyo kipe genda uyizamure ntago azabikwemerera. Byabanje gupfira hani wacu. Eme wowe utabona match ngo usifure. Yes. Oya performance isubira hasi. Ukubona mo games ugenda usifura ni nako ntuza yawe ugaininga iri experience nyinshi ugasifura ukagera ku rwego runaka. Ahubwo abantu nenga n'aba baru. Ruje abonye matches zishoboka.
nyinshi cyane imikino ya Afurika arayisifura ruwe runagare jo azaza arbitrage y'u Rwanda ariko ndavuga na mbere ndavuga mbere icyo gihe cy'akimbaraza ngiye ndavuga mbere ku gihe cyaruse ku gihe cyaru ruko ku gihe cye cyagihe inaha ihabwaga match nyinshi ubu ngo barakuze sinamuvuga undi muntu uri mu ndesova twahure no kuri stade ndabimubwira ni umuntu bita Sam nibe ndimo nkubwira nabwiye Sam ubuhanga ufite bwo gusifura hano muri iki gihe ugureka nkubwira abasifuzi naba ni babiri ubu ngo ubambwira nkambwira tutoranye nkabakuzanira ni Sam ni Celeste uko ara babiri Celeste ntagaraba international sinzi ni mpamvu ataziba ariko bo nibo basifuzi byibura wavuga uti aba nabasifuzi impuza mashyira sinamahanga gusa iyo barayarenze ariko sinzi mpamvu Sam naramwicaje Celeste we naraba international ibyo nzabimubwira aramaze kuri international ariko Sam ubwanje naramwibwiye ndamubwira ni Sam urugero uriho uba ya maraso yawe mashyari uriho ifirimbuzi nuko sometimes nawe hindura match uko bishaka akajya hari aka ni nko gutwara imodoka akayi driving uko ashaka akaba imodoka yagenda akayikubita ku mukingo ariko Sam numusifu naramubwiye ni nudasifura igikombe cya Afrika cyangwa ngo wipange uje ku gikombe cy'isi uzabukoze majyabo buriya erega buriya tujye tumenya ikibicho bano bazemeje bacu ni kimwe urabona ba bega reka mbaze nko ya bega impamvu buriya gusifura bimeze nko gutoza iyo utoza uri umusinzi urabyumva yeme ujya mu nkumbi ntubona na wa mwanya wo kuri vising ibyo uza aplika mu muza n'imyitozo ugeraho kubera no kuyayuka mu mutwe n'iki uri ufite hangover buri munsi ntuzamenya n'icyo ukora imyitozo ikakunanira abakinnyi bagasubira inyuma niho gusifura buriya abega icyo gihe cyagiye asifuraga n'ibiki byose yikoreraga kuri station agakubitamo essence ye apompa ari umpompiste akavayo akajya muri tizeze yaba yasifuye agasifura akagenda akitahira ni ukuvuga ngo abega saa kumi na moja cyangwa saa kumi na mbiri kandi buriya igikundi karenze burya ni kibi ibigare ni bibi reba uyu kabanda wagiye muri Zambia ni Zambia ni hehe umushika kibendera nawe uyasifuye cya Afurika ngira ngo niki si ntihagiye hari ni cy'Afurika cyangwa ni igikombe cy'Afurika gikombe cy'isi munyibutse igikombe cy'isi umenya yaragiye ariko nta yizo abanda abantu baze kutwebura yaragiye muri World Cup yabereye muri Germany yabereye Germany ndumva nari abanda yagiyeyo ni nabo basifuzi babiri twagize bagiyeyo utagira ngo rero ibyo byose bituruka kuki dukeneye umusifuzi umwe ugomba gusifura iyi mikino kandi nibyo nabibabwiye agomba guturuka muri abo bantu uko ari babiri Sam narabimubwiye hari ibintu agomba kureka ibintu by'ibigare ibintu bigutuma umwitozo ibintu bituma utaba concentre ibintu bituma utagira ugomba gukora itandukaniro hano muri Afurika ibintu ni umuntu ubyigira ubishatse ukavuga uti njyewe ngiye kwiha bino bintu ngiye kubikora gutya ubuzima buri byose ngiye kubikora aba basifuzi bose basifura ni seriye nabanye uyu nguyu uyu umutaramu Papa Gasama nubwo adukubise ifirimbi hariya uragira ngo ubumwegera kare no kumureba ubwo mu maso ntushobora guhuzana wa maso iraze none urere none urasikaze urasikaze ku mufesinga gutya ninare ninare yanamutegera karenze uyu muzitwa Bekele uyu Bekele wo muri umuri Ethiopia uri ya narebye documentaire y'umugira mujama bamukoze asi fresh ubundi waramubonye niwe ni filimbi n'imyitozo ni wiwe niwe ni filimbi n'imyitozo ni wiwe Ethiopia wasi fresh ubundi gato gato Ethiopia Bekele Bekele umwe bakubitiye hano narebye documentaire yiwe niwe bakubitiye hano nuri yameza ntabwo wibuka ba uje ariko nibuka ko niuma nibuka ejo niko geza match narabibonye ntushaka kumwegera niko mputi yo kubisana imigeri ndiko geza match arabonye mu Ethiopia ahubwo ikintu ngiye kuvuga ni kingiki kugira ngo tubone abasifuzi bakome ndibuka mu gihe cy'ubugenzi byigeze kubaho cyagiye ntuzani Kratenberg
bajya kumujyana mu Bushinwa mugura baravuze bate ahazaza hi feeling mu gihe cy'ubwongereza tujye kwirambika kwitwa Michael Oliver buri muzana bicunge Michael Oliver asifuye nava ntije ntigipfa kumuvuguruza muzabirebe afata umwanzu akabwiye ati sinshaka kurebaho bimeze ngo na FA nimba tuba ngo abasa bari ko Kakiri na Kakiri yegeze kubyanga yes Kakiri yekunete Kakiri baramuhamagaye VAR aramubwira ati ejo bundi n'uyu mudage uyu mudage bita ni Felix inde yaragutse sinshobora uri ya Bojan Clippers aje byanga cyangwa ati muhamagara kuri VAR akubwira ati ngewe nayiboneye yes niba rusato bose ndabwo nukubera iki ikinze abantu bavuga FA yina bizagira mu ruhare nimba match zose zikomeye tuzi ko zigomba gusivurwa n'abana naba rekana ka Ferrero ko bati aba bantu kuki niba ari bakora difference iwabo no mu mikino y'ingiya ya makere mu kumwana Afrika bajya kwisifura bakora difference biroroshye cyane mu myaka 3 myaka 4 twa tubona Sam Dasiba mu gikombe cy'Afrika imyaka 3 yahadasiba ngiyewe hari n'umuntu abaje muri federation ejo bundi singiye kuvuga ngo ninde ariko twaraganiriye ndamubaza ariko se mwebwe ubu koko mwagiye guhitamo Salima bitewe n'iki yarambwiye nange numva muri rarayo aravuga ati se aba bantu wowe urugero ngo duhite munde abantu report iraza n'abasinzi urumva kare bera kwicupa umuntu arirwa kwicupa abantu bararangiye murababona hariya mu kibuga n'ubu nuko babaha game ukaje kubona uko abantu bamuhaye game ya Marine irandaga akiruka ukabona rasifura aravuga ati umuntu nk'uyu wamujyana kuri match ya Senegal ibayiruka aravuga ati abantu bararangiye inzoga nyinshi cyane abantu barakubita umuntu arara kwicupa rya wicyane kabisa mpaka mu gitondo uwamubwiye ngo ajya gusifura match ugasanga aratitira hari abo bazanye ejo bundi kuri match nk'umusifuzi wa kane asinzirira kuri nuza ngo hari uwo ejo ndari hari uwo mbega yisangiye mu rukerera rwose yari cumise kabisa ubwo rero tekereza abega nabayo ubwo mu bantu bahitamo basifuza arimo urumva yabikora niwe nari nzi ko nanjye hari ejo bundi nasanze ahantu niwe nari nizeye ariko ndebe hari ejo bundi nasanze ahantu kare yakoze icyo bita gushya umusifuzi ukomeye ariko werekana ba bega inzoga yahiye ababyeyi bo kwigandi handi umuntu yari afite principe buriya umuntu utagira principe uba ufite ikibazo udafite inzoga abantu barazinywa nibyo yasifu igikombe cy'isi nanjye barazinywa muri inzoga abantu barazinywa ariko inzoga ufite umwuga nk'uyu bisaba ngo uzihe umurongo apana ibihuriro byose gururana nabyo apana byari ni bya buri munsi nsanga hatumwe rimwe bya buri mota bya bigoye niyo mpamvu rero nkubwira niyo mpamvu nkubwiye ngiyewe nabikoreye ubugenzuzi ndabaza nanze gusinzira ndavuga ni reka mbanze mbaze impamvu bahisemo Salima si ukuvuga ngo Salima ngo turamwanga oya rwose umuntu yarambwiye ati abo bantu bose twarabagerageje kugeza naho usanga umuntu yaraye ari kuri kontwari arimo arasinzira hari umusifuzi wabaye wa kane arimo ahunyiza ataryamye cyangwa indi baza ni ntuza tongera iminota arahunyiza ari no kugona hiye ukwibaza uyu muntu n'umujyana hari akagusinzira yo biragenda bite yari bagusebye umuntu ngo ajya gukora impression mu gukumva no kate reka Canal Plus banzove ukuryo ngo ubayoye ni Canal Plus C'est la victoire, on a gagné.
Aha nuko rero gahunda zimeze muri canal abonema rwose kugeza ubu ngo promotion yaratangiye kare. Buri muntu wese rwose promotion yaratangiye waguriye 5, waguriye 10, waguriye 20. Icyupfa nuko ni minsi 15 canal ureba amashene yose Afrika ndavuguye ngo kigeze. Aryoshye. Bari gufunika amatsinda. Yezaho bita mu mahina. Cyane. Tugiye kumenya amakipe ataha nagira ate? Nakomeza muri kimwe cy'umunane. Bizaba ari umuriro. Ko nkuba Ethiopia yo 5 gusa. Uyu munsi yafashe indege. Ngo kurikira yatashye. Biragire ya 10 masaa 9. Zatangiye gutaha. Yezu atangiye gutaha igikombe kiba cyakomeye. Gura rero n'ibihumbi 5 gusa ibikoresho. Bakaza bakakwinstallira ubundi nawe bagakurikirana igikombe cya Africa Live. Yuwawe mu rugo. Ama bafite ama shop hose mu gihugu hose aba mu majyepfo y'azuba. Ntaho nitari. Turi twose rwose nanditari. Kundi saro wa 2200. 2200 champion y'Abongereza ibiriho, champion y'Espagne ibiriho, abadage, abadage, champion y'Ubudage ibiriho 5-5. Urumva amafilme meza, umuziki barayishagashaga. Umuziki rwose niho buri. Imuzi by'imiziki tayari biba bimeze neza cyane hari. Nango hari NBA ibiriho cyane. Nango abakunda imiziki bareba zino za Tres Urban ziriho za Tres muziki za Nariko Tres. Ana Tres Gospel. Tres Africa amashene yose mu Rwanda arahari. Nizo mu Rwanda ama TV yose mu Rwanda arahari rwose mugende mugure kanale kugira ngo umunyarwanda wese atunge kanale. Reka twerekeze muri Almaha Karenzi bayita Almaha. Iyi niyo ya mbere mu gihugu no muri East Africa nyine ndamya kariyo ya mbere. Almaha icuruza ibijyanye na frigo z'umwimerere. Njyewe ndayifitiye ntabwo ari nanjye reka nyibereke barayimpaye. Ntabwo ari amakoreje. Magnifique yabashyiriyeho murebe iyo frigo. Nibo ba mbere bafite frigo yagutse. Bakorera mu mujyi. Washyiraho buri kintu cyose. Mu mujyi biba ari ukuzicuranwa. Abantu ntizicuranwa ntabwo. Aha wayibonye frigo yabo. Nashyiraho na za gazi kukazi bazirebe ngizo ariko ku ruhande barimo kubibona. Harimo rero ni uruganda rukomeye cyane ariko ikintu nabemereye cya mbere ni kimwe. Ahubwo abanyarwanda nabo bazi kwihitiramo. Umuntu yakubwiye ati ndaguha garanti y'imyaka 5 ikindi ubutekereza iyi brand ya Floriza ko ni brand mpuzamahanga. Niyo mpuzamahanga ni ukuvuga ngo niyo ikomera. Icya kabiri kubigendanye n'amashanyarazi biba ari twibanire 25 ni ukuvuga ngo wayirazaho. Ni ukuvuga ngo kanongere mbwire abantu bakeneye gushinga za alimentation, abantu bakenera zino freezer cyane, abantu bakunda gutinya freezer ngo zirye umuriro ngo zigira gute kenshi niba nazirazeho. Ni ukuvuga ngo bafite freezer mpuzamahanga. Uko ushyizemo ikintu cyawe ni kugisanga cyane. Ubukonje dogre runaka niko biba bihagaze. Ni mujye muri Almaha nyamuneka, cyane cyane hano ku biro byabo mu mujyi hateganye na Fantastic muri Mic. Iyo ugezemo uricaguriya buri kintu cyose ukavuga uti ngenda shaka ibindi ashaka ibindi ashaka ibi. Abantu batuye za Bukavu nyamuneka muze murangure. Abantu batuye za Goma Gisenyi, abantu mutuye hafi aho ngaho, abantu bafite amahoteli manini akomeye mugomba gushyiramo amafi. Ari ahantu usanga hoteli ifite nk'amafi nk'2000 bararanguye. Agomba kuba ari muri izi freezer cyangwa aya mafriji akomeye cyane yaba bataramu abo bita Arima Industries. N'abambere kabisa ni mugende hanyuma barangije ikoresho mubahamagare kuri 0788 35 07 0788 35 07 79. Hari n'uburyo bwiza cyane bagufitiye navuga ko ari aba pro barakubwira tufite angahe ni frigo iguza yangahe uzagenda wishyura gutya na gutya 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 na gutya cyane kabisa mu byiciro urumva ko bakura bakiriya neza. Urayitwaza kabisa ariko na frigo nziza cyane nge narayikunze. Yana iragutse izigama 25%. Amuvandimwe nabonye wayiguze afite gushira hano 20%. Muri busheri ebana bana bose. Ngumeze neza pe. Abagomba ubundi kugaburira. Umusuhuze cyane. Abagomba Julius. Uriya mwana wiwe. Yiri umuntu w'umugabo. Ni bikonje cyane. Papa Julius. Julius ntumuzi. Ntare. Ntare
umutara fotografi anyandikira nyoresha kanu nibyo uwo putu trezor yakubise cyagiye kuri maze mbamwita girimaze kariya ntagaruriya uri yandika ko dikogeza match navuze ko ari umunya Ethiopia byo ndabyo hanyuma rero muteke ikirungo asanze oya giri mu yinawe ari umunya Ethiopia nuzi cyagihe kuri maze mbe nyine muteke ikirungo asante mu byukuri ni kimwe mu kirungo taifa kiryoshya ibiryo by'ubwoko bwose yaba inyama yaba pilau yaba gatogo cyangwa ubunyobwa ndetse n'ibishyimbo ngo subiramo koko kirungo asante ikirungo asante ni cyambere mu kuryoshya ibiryo by'ubwoko bwose yaba inyama yaba pilau yaba gatogo cyangwa ubunyobwa ndetse n'ibishyimbo abo bamwita bucyana Godfrey mambo vipi Godfrey kirungo asante ngiyo ukubisa abafungura amaso sha oya ngo umaze rero gukaranga neza icyakura icyakura gisa neza igishyimbo gisa neza cyane cyane ku bugari wakaranze inyama yawe hari Ewan aho ngaha bari tayari hanyuma rero iyo urengeje iyo ji bita sana juice aho ngaho uranezerwa babyeyi ari umubyeyi twahuye ku munsi wejo duri hani Kanombe aravuga ati turabakurikirana atari ko mwankoreye muti kubigendanye n'izo n'izi ji za sana atuba abana banje ku ishuri nta kindi kintu mbapakingira n'izindi bahamagare ngo ni salama byabe nibyo kuvangura ibiki reka da yarambwiye ati bajyanaga ubutunda bukikenena bwacitse amazi igikoma saa tanu cyabaga cyapfuye icyayi cyazanaga urukoko ari ibintu twize wabaga umeze nk'uvanze amavuta n'amazi n'ibyo byivanga nabo saa tanu zigira amazi ari ukwayo yagiye ukwayo ibyo rero yashabirwaza abana uzanga umwana yararwaye ikibare ariko kakaji ikazima cyane akaji ni shwadiru kabisa wahamagare kuri 0 7 2 13 0 4 4 0 7 2 13 0 4 4 kugira ngo ibintu bigende neza cyane tayari tuguruke mu nkuru za motomoto ikipe ya Etoile de l'Est adushakira amafoto ariko rero hari n'ikibazo dufite abandi barishimira ko ikipe zabo ziri muri kane twe twishimiye umusifuzi ubonye inkuru Ferwafa yanditse yamwanditseho kuri mugasanga none se tujyanye umusifuzi turishimye ariko nanone wishimira ibyo ufite tayi aya umusifuzi ese nanone yifate mapfubyi ubwo twe tubure gutegura n'inuza ngo tujyane ikipe turi umusifuzi uzi ko muri kariyeri y'Amavubi agiye muri twagakwiye kubona inkuru y'umutoza mushya twigendere muri kariyeri y'Amavubi agiye muri mushya uzatugira muri Côte d'Ivoire ejo bundi nabonye abantu bandika ngo eto yari yatanze bisi y'igihugu y'ikipe y'igihugu sinzi uko bari nziza cyane sinzi ibyo yari yakoze umuntu arandika ariko aho utinyira tuba twishimira mu gihe Kameruni bishimira ko muri Jean de wa Barcelona ayoboye federasiyo mu Rwanda bo barishimira ko iyoboye n'umufana wayo umufana wa Barca n'umufana wa Barca ako kantu karanyishe wa mugari akantu ko nakumva neza Kameruni bari kwishimira ko Kameruni barishimira ko umuri Jean de wa Barca bayoboye n'umuri Jean de wa Barca mu Rwanda wewe tukishimira ko tuyobowe n'umufana wa Barca ndababaza none se murashaka ko twishimira muri Jean de wa Barca turamugira rero dufite umukinnyi wakinnye Barca tureke na Barca hari undi muri Jean de tugira wakinnye muri champion eshanu byibuze za mbere ntawe aho twishimira n'abo dufite nyine abo ngaho nyine basanzwe reka twishimire wa mugani kandi kuba Atansiyo si umufana usanzwe. Ariko rero abantu ni hatari abantu baba batekereje ku kantu ni hatari. Cyane. Akora muri Jean de Dufite. Si umufana usanzwe. Ariko aho utinyira. Ni umusosiyo. Ariko ahubwo ni Barca yose kuko n'ukuriye iterambere. Development. Ahubwo uriya niwe mufana. Nawe. Ariko Olivier ni umusosiyo. Nawe. Nawe ni umufana ukomeye cyane. Ni ukuriye abafana ba Barca mu gihugu. Nyamara ariko bafiteho nonsiyo y'umupira. Urumva ko barabizi ibintu by'umupira ntago ari ubu. Ntabwo babishakishirizamo reka twigendere mu nkuru za motomoto tugende rwose indege ihaguruke reka badushakire amafoto y'umutoza Etienne Ndayiragije
ariko wumvishije ko amakuru hari avugwa wumvishije ko mashama giye kongererwa ayo makuru yaziho narabimvise ariko bagiye kumwongerera nizeye ko atariyo oya bagiye kumwongera konta ave ave ko subgura bamwongerera amakuru arahari mashama giye kongera mashami azaba director technique mashama giye kongera byaba naso ariko ntawamugira nawakongera kumwongera mashami vcn aho z'umuntu yafite notari imwe bakamwongera niyo ryaba rimwe n'iryinshi ariko agiye kongera ariko nimagine ko ari ibihuha sawa uzabigarukaho ariko agiye kongera amasezerano muri atletisme ngo nawe umuriro watse muri atletisme atletisme ejo tuzayigarukaho ejo tuzayigarukaho neza umuriro ngo watse watse we nko muri za federation eh nabonye inkuru bakomeye ariko yo muri atletisme nta nubwo ijya yoroha nibisa nabonye umutaramo uhita bakomere Jean Pascal eh ufite ikinyamakuru bita impamba.com arimo yandika ati bombori bombori kandebe inkuru ya ariko ja uyu mutaramu tuzagaruka ku munsi wejo uyu abari kwica nacu rero bakomere Jean Pascal Raymond Kelly arimo aravuga ati na Kongo irishimira ko Fari Papa yafunguye igikombe cya Kongo ariko harya nako ariko nka Kongo kwe ariko natwe byibuze yiheruka yo ariko yarakoze impinduka yo yiheruka yo Kongo yakoze impinduka sinyisha umutoro urumva uwo bita Jean izajya mukiza bakomere impamba.com atletisme amatora mubwiru gusuzugura inzego zishinzwe sport no gushyiraho amananiza muyamamaza kare uyu hari umuntu wambwiye birakomeye kare hari umuntu wambwiye yambwiye ati muri aba kandida bose bakomera teye umuntu nta muntu numwe wazi muri atletisme nta n'umuntu numwe wazi muri atletisme bavuye hejuru ariko ngo hejuru ararengana batabaje hejuru reka ejo tuzabigemura ejo tuzabigarukaho byose iby'aya matora n'umutoza rero ndayiragije tiyene yaciye muri Kiyovu yagezeho yamaze kugeraho n'uwo nguwo Etoile de l'Est iramurangisha ariko nanjye numiko Etoile de l'Est iramurangisha nanjye numiko yashyizeho akarango Etoile de l'Est ahubwo se ntagiraza nitangazo hano abantu bo muri Etoile yarenganye rwose nanjye birababaje ariko ngo ni ugukoresha itoroshi atumuntu taifa arimo duhamagaza n'abandi ati turababaye umutoza watozaga ikipe y'igihugu ya Tanzania ejo bundi yarageze turababaye ni none se ntuzwaje muri Kiyovu cyo ariko se Benitez n'abaje Kiyovu kaminina arayimanu Kiyovu ntuzi ko yamininye akagenda ariko rero akoze ibara kare kontra yiwe kare imwe na 500 muri Etoile bari bumvikanye Etoile nta mafaranga bafite urumva ariko ashobora kuba yageze i Kigali bakamubwira bati ikipe ugiye muri Ayezi kare umuntu wampaye amakuru yambwiye ati ko yaraje gusinya gusa ejo baje kumufata agenda ajya gusinya byari byarangiye imwe na 500 wese yaririyo yarareye Burundi ngo muri Kayanza FC amakuru atari yivuye tuzashakira ubuyobozi ejo bundi tuzanayikoraho iyi nkuru Resenk cyangwa itariki 5 z'ukwezi kwa kabiri mashama rongera kontra nziza cyane batitaye ku musaruro ahubwo iyi nkuru ndayikubwiye muzayimbaza reka da narabyumvise tayari Resenk ni ukuvuga z'ukwa kabiri azongera ampaye nabyumvise ko umutoza mukuru amasezerano y'uyu mwaka ariko Yeye simbitini. Kandi ngenda bizi neza ko ari byo. Bamubona mu bushobozi ntacyo. Ngenda bizi neza ko ari byo. Amakuru ndayafite atari hivumbi. Ubu ufite umwaka wose utajya kuri stade kuri amavubi. Umwe se gusa ahubwo bazamuha ibiri. Yungirijwe na Rumba Sosthene. Ariko mashami wenda. Mashami ari arababaje. Ubu agiye kongera yungirizwe na Sosthene na Kirasa. Na Arekirasa. Sha. Viseni. Ntabwo bagira yakwiripuwa nibyo nababwiye buriya umuntu bita mashami viseni ashobora no kwizirika iboma kiripu iyo cyabuka ku ruhande akabona Arekirasa pembeni Lumumba Sosthene aribo batanga icyo bita amawaiza Arekirasa yambwiye ko mutamwemera yambwiye ati wagenzi wawe nibakwemera etiene ngo byagenze bite ikipe hari yamamagaye barambwiye ariko ko ari umuntu ati turababaye nirinze kubitekerezaho cyane nzategereza
kandi niba muhamase ubushize sibwo niba yo muhaye afite barayamuhaye nitwavuze agakora akazi kandi yakongera akabona rimwe nubundi bazamwongera none se ko bica abagize ahubwo umutoza Etienne Ndayiragije urumva ubwo yaba rero kiriye kugatakaza aramutse yikarishyeho kutikarishya bimuhesha akazi ariko mu ikipe ya cyane yikarishye bamubwira abaturamenye akundi tugire kuri Etienne Ndayiragije ngo ya buri birengera ageze muri Kigali n'isiko none ariko bavuga nabo haba hazama kandi umuturage iwanyu muri kure taifa ingoma ni kure wowe wapimije umuntu covid wamushyize indege ni gute sagera ku kibuga udahari oya covid ntabwo none se ko ngo ari ngo nyamara ari n'icyo cy'umutoza akiteri nubu waje niba bishyira ku mushyira hotel yagomba kuva mu kato bahari urumva oya ariko niba yaje arahari ariko muze akabya ngo ngo baro ngo yaramanutse ariko yaragiye mu myitozo ariko yaragiye baro yaheze ibaruwa yaragiye bagongwa n'amasezerano cyangwa uragira ngo nitubize ibyo byose bayigaruye nzira barayijyanye arabwira ngo tubarane uyu mugabo iyi Etoile de l'Est ishaka guhemba imwe n'igice hano nabonye uburyo batanga narababaye cyane agahinda kanyishye hano hari urutonde rurerure barimo bakoteza amafaranga kuri WhatsApp uniye kuri groupe nyine yagahimbaza musi kabakinye ariko karenze nabonye ibintu hano ariko ibyo ni by'abafana ntago ari abafana bo nabantu bakomeye aba n'abantu bakomeye b'umwe muri twite yes mfata baratanga igihumbi inote ya gitanu inote yanga ako bitanu abafana nafi hafi umuyobozi ziba yatanze ku buryo buhoraho buhoraho se bayakora ubu se yateranye none ureba aha aya se abakinnyi ni bangahe oya imwe n'igice yo ni bije ya karere n'ubundi ni niko gahemba mu karere kaza muhemba muri iki gitondo mu myitozo karere bamwe bayobozi bakomeye ba karere bari bazi tugiye ku myitozo baje kureba umutoza baje kureba Etienne Ndayiragije baje kureba umutoza atoza telefone bamamagara gagiye muri mukuru. Rekereke. Ni mukuru arata. Uyu kandira nabiza arimo aracyoceka aho urimo urayobya abantu. Ntabwo mbizi. Ibyo se rekereke. Mukuru se ruremesha bamukimye. Ni mukuru se oya reka bari kuyobya. Izina rya mukuru mukuru ya mujyanye. Eh. Uyu kuyobya. Nse mukuru kukiba umutoza wabandi. Oya umutoza wabandi kwe? Kuko eh? Oya byinyo mukuru byorewe by'abantu. Ngiye gutonda mu muri muzi. Ariko se niwumva gashyuhe yatangira cyane. Ikipe iri gutegura match ya gicumbi. Niwumvisha gashyuhe yatangira. Umutoza remesha rwose. Oya. Akse na makuru ntayo afite. Uri kubeshya. Nta makuru afite. Ibyo ni ukubeshya. Wari ukuretse ko barakiyamenya. Bakihera ntuza. Uyu makuru ntakiyamenya. Ahubwo iyo tuwari. Wayihera ruremesha iyo tuwari. Uyu wa makuru ntayo afite. Ariko ndabizi ko umuntu yamanutse. Kandi umuntu ubimbwiye hano ni umutara marabizi arakubeshya ngo nushaka kudukura muri modu ya masha gicu barimo baravuga abantu benshi bambwiye bugesera no bamukura bamuzereyo bavuze oya igihari ntago bazano bari tayari mukura yamwonkanye reka byihuta ariko se cyo cyafite umutoza ari umwamateri oje nabwo amateri n'ese twamushaka tukamubura tukamwibaza se contrasting no bavuganye n'ikipe n'ese kuvuga ni contrasting ikipe y'indege uronze ukagenda ukavugana nawe mukanonera nko kubona kuvugana n'abantu yabasubiza nta kibazo oya nako uvugana mukura urumva impamvu ngo yabuze yabwiye abantu ko arimo kuvugana oya hari abo bavuganye nabo ababwira ko arimo kuvugana na mukura reka yababeshye kandi n'abantu b'iwabo barimo babivuga babakinye ari we wabyibwiye yarageze yabibabwiye aba arimo shantaje ahubwo kugira ngo amwongerere wenda cyangwa se ngo oya ntabwo amwongerera ubushobozi bwa umutoza wa cyo cyo cy'igihugu bumeze ntabwo bayarenza bari bageze imwe n'igice cy'igihugu ntabwo yakora ibyo bintu kuko amakuru ahari Etoile de l'Est ku munsi w'ejo baraje n'imodoka bavuye ingoma urumva umuntu baje kumukura muri hoteli yari arimo waje umuntu basanga yo urumva niwe wazanye amafaranga yo kwishyura hoteli ariko muri recruitment gapapuzo zibaho cyane ariko ngewe icyo nanga si ubwa mbere si ubwa kabiri natwe dusinyisha abo dutwa mu Rwanda n'andi makipe namusanze sibyo ni ukuvuga iki ba professionnel
ikipe niba uvuye mu kindi gihugu yagutegeye indege banza ubonane nayo uganire nayo wenda ntusinye amasezerano yubwira uti reka mfite izindi offre reka mbanze mvugana ngire ndafata icyemezo ariko reka kugira abana basazi oya mukora utegeye ugere Kigali baza kugufata ikipe yaho telefone yagutegeye yagize ite ni wowe mwa mwavuganye Nino yamusabye nagere ntabwo ari ubunyamwuga naga bari byo eto ari no yamusabiye urabizi umunyamahanga aje mu gihugu nzego za leta ari ukuntu bakora bavuga bati uyu mugabo aje kumvikana n'ikipe runaka akarere kango niko kabikoze kavuze ko ari umuntu w'umunyamahanga ugiye kwinjira mu gihugu urumva kaje mu kazi hari aje kuvugana nayo piranga ariko ntekereza ko mukurira mutse musinyishije Nako nako bishoboka. Yaracyafite uremije kandi nta kibazo. Hafi hafi. Ba nta kibazo. Ubuse. Uzaye twari bakomeze bashake. Ahagaze ate. Reka mbaze ko bataramubona. Nta bibarabana. Umuntu amaga makuru. Yabarebere. Ko yambwiye ko bire bashaka mu hotel yose. Yabari wirengero. Ndababa. akoza kantu nyamara. Ariko yabibwiye abakinnyi. Ngo hari abakinnyi baganiriye abandi yatozaga. Kabisa. Yabwiye abantu ko yagiye muri mukuru. Karimo kuvugana na mukuru. Ariko ashobora no kubivuga ari chantage abatoza nabo. Yesi ntabwo nazi mvuga. Hari umuntu akora bira bintu kugira ngo azamura ibiciro. Cyane. Bahebye. Ano bahebye. Bahebye. Nukuri. Ariko bamagarariye ari umuntu umbwiye arambwiye ati kiraho umunyamabanga yese ari kumugana ufite nimero ziwe Eliya ari umuntu ufite nimero za Eliya kama kuri umuntu amewe ingoma arambwiye ati babivuyemo ati nawe ni umuntu mukuru amakuru ati babivuyemo ati nawe ni umuntu mukuru ashobora kuba ageze ku Rwanza mu Rwanda mabanza se barahanyura ni kuri ateri ahubwo umuntu ashobora kubagezeza byukusenge waramutse amakuru y'ingoma amakuru avuga ko babakenyeje rushorera se niyo babakenyeje rushorera ngo amaso yaheze mu kirere ngo mwasigaranye amavuta mu ntoki Rero. Urirayivu uroneya. Saa 11 n'igice. Nkuko bisanzwe nyine umuntu wavuye mu kindi gihugu niba ari umukinnyi wa High Station niba iki nyine bahamagara ekipa jemo. Ajemo. Kandi invitation yatumye aza byose byari Etoile de l'Est. Yaje nyine twamaze kumvikana buri kimwe cyose cyaba ahazaba hari harishyuwe yabaye mwarumvikanye umushahara mwarumvikanye byose kuri bimwe Orero kubanyamahanga nta nubwo bigabanyije kuya tuvuga ngo ni 30. Biracyari hejuru ariko ubwo sindi bacyo bibari amafaranga cyane byo byose barabyishyuye. Kandi muri lokale n'abajya muri guest house. Ajya muri quarantine. Yego. Ajyamo yagomba kurara mu ijoro rimwe urumve ko babyumva hano twagomba kujya kumureba cyo gihe. So rero twagomba kuza kumureba so tukanishyura nyine kugira ngo ave muri quarantine. Hageze rero twa muhamagaye mu masaha ine aratubwira ati
gahunda yarafite muri banye mugogo afuye nyine tukumva ko tujya kumureba nyine tagiye guhamagara telefone tukumva api ntayita hanyuma na WhatsApp twakoreshaga kuko hari nomero twakoreshaga yo hanze yo kuri WhatsApp yageze mu Rwanda ahita twe aduha indi aduha indi yo mu Rwanda none twakomeje kumuhamagara ho mbere tukavugana yego tunohereza n'amafaranga yo kwishyura urumva niyo twakoresheje nyuma yaho rero ya nomero ntiyongera kuyitaba ubwo hari ryari guhera mu masaha saba ejo nibwo navuganye na perezida ambwira ko atarimo kumwitaba nambwira nanjye ndimo ndinjira muri Kigali mu ntara turabonana tukomeza kumushaka byageze amasaha kumi n'ebyiri n'igice nimugoroba perezida aribwo yafashe umwanzuro aramanuka ari yisubirira ingoma rero twe turavuga tuti na n'ubu nicyo dutekereza kuko ntaho yatubwiye yagiye nta yindi kita turabona yamusinyishije nk'uko biri kuvugwa igihe bishobora no gusanga umuntu yibereye mu bibazo twe turi kuvuga tuti wenda yafunzwe cyangwa yagize ikindi kibazo mutazi ibyo rero twe niyo mpamvu tuvuga tuti wenda amaherezo araza kuko nta najya n'ahandi urakoze cyane ngo amakuru ahari ngo kugeza ubu bataza ahari kuva ejo saa saba telefone yari iri irwara kugeza ubu karabaye aho niho utinyira se umutoza ngageze mu ibanda gure amanuka aho bita isave igihe twabivugiye ahubwo yaba ageze hakurya yagiye yicira ngura mukura barabinyomoza mvuganye n'umuntu umwe n'umugore arambwira ati reka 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 mwavuganye ku by'umutoza si bimubazaho ari umuntu ari kutwumva ikintu cyabwiye ati ntibishoboka batuyubutse bose yaba ari umutoza natwe yazaducika twebwe umutoza aremesha afite amasezerano ibyo ngibyo ni ibihuha ni muyo by'abantu murejande wamukura nta mutoza ishaka murejande muri mukura barakubindagiye wamenyaga amakuru perezida agihari ubu ngubu byarakurangiranye wavuye ku ibere ahubwo ubu ngubu nibwo ndimo neza MD werekana ntimuvugana MD si amakuru aba yazi abantu bo muri mukura nta n'umwe managing director yaba atazi amakuru akaba azindi yaba azindi ngo tutamenya ko akarere kari kuyama amafaranga mukura have nta makuru kimenya yabyihoreye inkuru zirahari neza ntacyo nabanzi hariya tayari umutaramu yamara erega nta kintu bakikubwira icya mbere umuntu bita Sakindi niwe muntu wa mbere utemera umuntu bita Ruremesha kandi niwe perezida kare yibeshya kandi yaramuhagaritse nta n'ireta iramuhaye erega se iyo turi kuba yarayimuhaye none se yamuhagarikiye ireta barayimuhaye Ruremesha ntitaba yamuhagarikiraga iki ni perezida ryari riri kuba iyo ni igisefu urimo wogosha oya ntagarihe barabeshya nibyo ngibyo ubwo rero etuwari de resite ubwo nitegereze ubwo bategereze barebe kuko haravugwa amakipe menshi n'ikipe ya Rayon Sports kuvugwamo ikipe ya AS Kigali nayo iri kuvugwa ikipe ya Gorilla nayo iri kuvugwa kare karenze haravugwa amakipe menshi haravugwa Rayon Sports haravugwa Gorilla haravugwa ikipe y'abanyamujyi AS Kigali haravugwa amakipe menshi amakuru ahari kugeza ubu kadukomeze dutohoza ariko umuntu nize yambwiye ko mukura yabirangije oya ibyore mukura by'abantu ntabwo kibimenya wowe gitubwira muri ntuzi mukuri gutegura amakipe wowe gitubwira muri Kiyovu niho winjiye ibya mukura biri by'abantu byihorere mukura si urayizi werekanye ra kuri kigeno kuyireba isi nke nabwiraga ibya yeme si nk'ibyo navugaga yeme werekana mukura yeme twaravuze tuti cyangugu byararangiye mukura nta mutoza ishaka bazanye undi ubu amakuru y'icyangugu yeme kuyamenya ni ukurinda guhamagara nk'umukinnyi nawe nuko werekana dayazi have dayazi byo Sakindi ntashaka no kukureba eh none se byabaye yazi ibikuki utabizi ibihese
ntabihari vuga ibiwasa ikipe mu myitozo ari kwitegura match ya gicumbi reka nkwereke mesa wowe by'abantu byihoye kugira ngo noneho urebe uwo muntu abikubwira kuyobya reka mbikwereke mugura se ushaka umutoza mbikwereke re mushaka nyine mugura ifite umutoza uhe afite amanota angahe muwakangaye muri champion yabyihorere no kangaye akse n'ese mbyihorere gute kandi byamwirukanye byihorere gute kandi byamwirukanye se ejo bundi bari banamuhagaritse mu kibuga iyo uhagaritse umuntu be uvuze ko iyo uhagaritse champundi iyo n'ingi bamuhaye n'ukuvuga nti ibyo yakoze ikipe nimwirukana izaza n'undi agarutse mu kazi afite ye performance nyuma yuko avuye mu bihano yatsizwe match imwe n'ubusu burundu ariko tabuguriye n'ose bategereje n'ose n'ukanga oya n'ose mukuru yamwirukanye bategereje n'ibantu n'ose kumwirukanye n'ose n'ose mwe baravugiza bakora n'ose mureke tubanze turebe aho byerekeye ngaho nyuma mugana mutoza ishaka ubuse ubuse buri gihe kuvuga cyo vuba mubonezwa cyo vuba ore buri gihe n'ose ibintu bitana kwitwerera umutoza cyangwa ibintu bitana huye kandi uyu mutara murere lancet sinzi umuntu wageze kumubwira ngo ngo president ngo hari abakinyi atagiye agura ngo bari yase niwe wabaguze icyo ntago ari igisubizo kuba tuvuga ibya mukura nuko turi abavugizi babi ariko nese mukora amakuru yose rega mukuru ifite umuvugizi wayo rega mukuru irukana umutoza ariko iyo bivugwa ngo umutoza agiye kugenda bazanye ibyo byose yabihari oya hoza nundi uyu waje muri etoile ngo aje muri mukura none se ubwo etoile ramufite se ubira mubuze none se kuki niba bakubwira ngo wowe kuvuze ngo ari ikipe ngo biravugwa gutya biravugiye niba biri kuvugwa nyina mukora wayivuze none se bimenyere nkuko bavuga gorilla bimenyere bavuga yes Kigali bimenyere ariko kuri mukora any time ashobora ubusagiyemo byakugendekira bitya waza hano kuza gutegura match umutoza ari gutegura match ya gicumbi wowe icyo nkubwiye amakuru ya mukura amakuri ya mukura ntaga kikugiraho neza ya pererezi ibyo ari byose muri mwarimu wigiza nkana mureka tuzabe oya ntagari nibyo kare ngewe wenda kumbwira ngo gutyo ngewe amakuru mbonye amakuru mbonye amakuru mbonye umuntu bimbwiye arambwiye ati rwose igihari ni kimwe uretse nibyo n'abakinnyi yatoje muri Kiyovu yaganiriye nabo baramubwira bati nzira mwerekeza iramwerekeza ihuye nge n'amakuru mbone ya si ukuvuga ngo nanjye mbihagaze 100% ariko nibyo bambwiye aho neza dukurikiranira ngo tugeze turebe yabimaze gusinyisha ndayiragije musuze akse ibihani byinshi ibihani byinshi gusa mujyanye muri re icyo nemera ni kimwe ariko uko biri icyo nemera ni kimwe ntago ndayiragije ageze inaha akabona ikipe umudeturuna yagenda kuko ni wajya gutoza etoile ubona ikipe zindi zimeze ne zimeze neza ni nacyo kintu nta nubwo ndabiragije ni nacyo kintu ashaka no kugira impungenge kuri yose ni nacyo kintu gihari ni nacyo kintu cy'ambere hano hari amakipe adafite abatoza reyo yatandukanye na masoro ayisdo Kigali ntifite umutoza meme iriyo Bugesera bavugaga nayo umutoza bari kuri tajante mukura umutoza bari kuri tajante ndashaka kukwereka ikipe uya nanuza na Etensel na umutoza ufite na Etensel wenda aho byagora ariko ntago ari umutoza mukuru ariko byagorana Etensel ariko araje barari yezo muri byo imwe n'igice nibayita merewe nabi oya bakumva n'urugero amakipe akeneye abatoza turi kuvuga mu Rwanda kose umutoza cyovera munani iyo ntago merewe neza umutoza cyovera munani kumunanira se bivuze ko atashobora handi nese izo yashoboye zaza musa amakipe akomeye yatoje ikipe cyo gatanzana ko umutoza umuzo oya hamagara mushuti wabita mapwa umubaza kare akisera ahubwo ushaka ukuntu wiyunganaye mu gihe cyo amakuru hamagara mapwa twa turi gutegura match ya gicumbi iyo mwateguye se mwarayitsinze urumva oya no ese imagine ngo wasite cyo gutsinda match zose inyene zitsinde nese maze gutsinda zinga nitujye gutsinda match ibyo byo tubwira gutegura we bituratira mwateguye imyitozo uraho kubitirwa umutoza cyumbi yarangiye kera niyo tegura ushaka kumushyira mu mutwe hariya naho uraho umutoza hariya naho uraho ibyo ni ntakibazo ruremesha umutoza yakubwire ruremesha yacitse amazi igihe bamuhagarika bamuhagarikiye ubusa na preve akamara imikino ingaha adatoza ubwe yaza ko ari umutoza wiyaminiye yari kuvuga ati zizanagaruka aho ngaho Etoile de l'Est yari nakoze ikosa bave mu byo kwikonsora ngo urabona ngo bashobora kuba yanagize ikibazo oya ahubwo bakurikirane neza ku mugani bamenye nimba ruremesha aboneka nere kuzashobora Etoile bamenye neza nimba ruremesha ndabaza bamenye nimba ruremesha aboneka yumva barahanitse ibiciro yumva ashaka ibintu bihenze birenze kandi Etoile ntabyifite Etoile yaritse kwipasa muremure gashaka umutoza uri ku rwego rwa. Uya ahubwo par contre, nwa ngo uziko baramutse bagize amahirwe mu kuri kare kura ruremesha bakamubona. Yabashoye nziza. Burundi hari abatoza batagore. Hari abatoza bitwa Rukundo, hari abatoza bitwa Kagero. Ngo dozi ngo ni ngo numusase. Dodi. Byari bigeze rwa Etoile.
Baza barundi bakubira uko icya kumfashije musongati. Byagenze bite se cyangwa guko byamunaniye? Je ne sais, ndi yavangirwa na Said nyina ndize mpamba banatandukaye bakanabirukanye se. Barabirukanye bose ave bigenda nta makuruzi. Wena Said Abed makasi babirukanye rimwe. Ni ndo isigaranye chipe se. Sizwe rirangi. Ni ndo rashe. Sizwe rarangi ntago uziko nyina ari wa mwaka y'imikino. None se ni ndo hagaritswe undara isigarana. Bose babanje guhagarika Said. Oya ni ndo hagaritswe undara. Babanje guhagarika Said nyina ikangwa makuru nk'umuntu bize. Oya none se giye mbwira. Umutoza mukuru arirukanwe ni ndo isigaranye chipe. Babirukanye se zirangi. Oya. Yagarizwe champion irimo aya agenda ndakubwira indese dodi muri espoir ndakubwira ibyo nzira yagarizwe se zirimo bamwirukanye bahagaritse abongereza urabirushuye yarabagamo oya bahagaritse abongereza Axel baje kongera oya baje ntuzaje kongera kugaruka afata ikipe inde uyu mukongomani duruka nyine ndakubwira uko byagenze ndose ntiyisigaranye ndakubwira uko byagenze reka musomanurire bahagaritse umuntu atse da bed makasi kwikubitiro umuntu bita dodi atoza imikino ibiri biranga kwerere ko bagiye gukira match rubavu bagiye musobanurira bagiye gukira ni ndo wagarutse bagiye kumagarika waretse n'umusobanura Axel bagiye gukira match rubavu umva kumagaruka kumagarika ni ndo wasubanye chief none se ko ndi kukubwira ibintu nabagamo ndi kukubwira ibintu nabagamo iyo myanzuro yafatwa gampare uri kumpaka nje gute nyine ngiye cyo nkubaza gatubyihore icyo nkubaza cyo de batroire mais on a pas de sport dodie no kwita tubye ngo dodie avuye mu toza musa dodie baba muhagaritse Said Abed Makasi afashe ikipe arayikomezanya kugeza umurundi yigende ndabeshe reka umurundi yagiye champion yange bamugabo ndabeshe oya umurundi yagiye champion yahagaze ya champion yararangiye karenzi yo kwikubya champion ntiyarangiye n'icyagiye akinywa faze ari na faze retour ukiye champion yahagaritse espoir maze gutsinda ikipe yagasuye bitatu kuri bibiri aribwo mana tsetsinaga n'ibitego bibiri none Axel kumakanya ibintu nzi neza nari impari reka twigendere Dodi ni umutoza mwiza. Igihe aricyo nuko ikipe ya Etoile birashoboka yuko ishobora kubona abatoza benshi kumugani bari kuri level yayo nicyo Karenzi yarashatse kuvuga. Yo kwipasa muremure kuri Etienne miliyoni imwe na magana atanu ya makipe y'uturere kujya kuyahemba ntabwo ari amakipe yose y'uturere ashobora kuyahemba aya mafaranga. Nabo bavuga kuko barahari. Ubu kuno ni umutoza mwiza uzi gutoza amatoza nka amakipe nk'aya ngaya ari kurwana no kutamanuka. Ngira ngo hari amakipe menshi agiye asova. Yasova Gicumbi. Ivi na espoir mu bihe bibi igihe Jimmy yaravuye mu kipe espoir Stine Nunda akorera na Said Abed Makasi yarayisoje nabo arabatoza bakora niyo miliyoni cyase nari munsi yayo kandi bakanayifasha ntabwo ari level y'ikipe ya Etoile de l'Est wamenye ko ubu barahita bandika tu arahita bayandika ariko nakubiteho nta kibazo Nashina dushyiriremo mukanya nitwinjira. Nze kudushyiriremo ifoto ya Piero. Kwizera Piero. Abantu ko yamaze gusinyira ikipe ya Rayon Sport. Cyane. Ku mugoro. Yamaze gusinya. Aho numucezaji wa Rayon Sport wo bita Piero Kwizera. Arahe. Yagareyo. Nese Piero ikibazo. Aise Kigali ramukize irasubira inyuma oya ntuza bwo Keve arategeye imbere muri batatu b'imbere shiraho Piero abantu bamurebe neza nyamara Jean Fidèle azabemeza Piero ni sawa ni mugoroba uwo bita Piero yara yashyizeho umukono ku masezerano agaruka mu ikipe yabayemo igihe kinini ni igice cya sezo cyane faze ari mu mwaka umwe azatwemeza kuko sinije Piero Sipi ni umukinnyi muzi. Kuri umukinnyi wabaye MVP inshuro nyinshi kurusha abandi mu Rwanda. Buryo aho yari arimo arabaha igikombe. None se Piero si titireri muri match za mikino ya Kigali. Piero yari uwo uyu musuzi estima Piero nta kipe atakinamo. Piero ameze neza. Nta kipe atakinira Piero. Rayon Sports nayo mipira ahubwo yo hagati. Ikeneye Piero. Aya makufura n'iki byo. Ibaze Piero. Isaac. Ufite Piero. Jean Fidèle. Piero Brezé. Jean Fidèle. Jean Fidèle ndakwemeye uyu mwaka. Tayari. Reyo bagiye kuyumva. Jean Fidèle nagushidikanyaga ariko ndakwemeye. Ufite Piero ufite umuntu bita muherekeje. Aho Jean Marie abareyo. Ni ukuvuga ngo za pass Youssef yatangaga kwa Onana. Za kufura zaburaga. Za kufura zaburaga yakororombya tayari. Jean Fidèle. Kwa kweli amashina yawe urakoze cyane narababwiye retired uwa Yesu Jean Fidèle
Nanamubanira kabisa. Yes. Breaking news. Asante sana kabisa. Umefanya miugiza. Amasezerano ararangiye muri sana. Akoza kanu keza cyane ngo Piero. Kwa mbere. Abantu bari Kwizera Pierre. Abantu murimo murabireba neza cyane. Cyane ariko rero nahantu yabyaturutse mujye muhavuga. Njya mbona abantu bandika inkuru ako kanya gakubitaho akiyitirira inkuru. Mujye muvuga muti inkuru dukesha urukiko rwa sport rw'ubujurire. Soruso bugomba kuyivuga ugatanga credit. Ifoto ya Piero hari abatamuzi. Yamaze kugeraho. Aje gukemura Mediane ya Rayon Sport. Piero wa Piero nguwo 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 nguwo. Yebo buryo arambuye ukuguru wabibonye. Wabibonye buryo arambuye akaguru. Ziracyapfa bitane hiri. Nangiye sinyemereye ketema. Ariko se uzi ko muri babashimira mwiriro. Nese mva mbwire kumwe nakina mbwire aba ejo bundi muri Kigali ikipe basaza. Rayon Sport akomya amashyi. Uje none se Piero yamuvuze mu basaza. Ndashima. Murinda shima ati kipe basaza murinda shima kabisa Rayon Sport ati amashyi kuri president sha uri apere nyine ngapira nandi nase umuntu yarangiye niko nako numfana wa apere atabyishimiye yeyi none noneho nabareyo niba bitubwiye niba ndu mwapere abareyo niba twaje Piero n'umukinyi mwiza cyane nase no nase ntwana monaga muri championnat se oya Yafashe ni imicyo muze manga ya Kigali. Piero wabonaga performance bagafite. Muri abashinyaguzi koko. Sha. Ubu ni uje gusinya. Nayemeye kweri wari. Nese bakina hamwe. Ntabwo bakina hamwe ariko. Ntabwo bakina hamwe. Emenezi kari umuntu ariko sanza ari nyanzwe. Icyo kirahagije. Icyo kirahagije. Yahoze ari mwiza tu. Oya, oya, ibyo kuva ko yahoze. Ariko no muri Kigali ntagakina nabi. Ubu giye kureba muri Kigali bakini bari kuri top arimo. Nese ikibazo uzabura bira media ntabwo Piero atanarimo. Rekareka. Eh. Baramurekuye ko ese bibwira ko arakubera cyane Kigali yanze kumwongerera amasezerano. None se niyo yanze kumwongerera amasezerano. None se umukinyi bashaka arinda arangiza amasezerano. None se Emery byagenze bite se? Emery baramwongereye se? Emery yaranze. None se kuki Piero atakwanga? Oya. Akajya muri sport. Kubera ikize. Bamuhaye ibice. Ako ara amakipe. Yanze ayuzuye. Aha. Ese ayesigari ayesigari umvenye bya Piero imyaka afite Piero n'umukinyi mwiza n'ubu nabisubiramo iby'imyaka se umukinyi udakuze ninde akibazo none se washakaga nde muri confederation muri confederation scarpe yarahetse ayesigari twese tubibona tera makufura muri mata mujye mwemera ukoza kantu mujye mwemera niba mwanze mwebwe muri maze kubibona muri ba zuko mwanga ibyiza wowe namujyanama waramushimye inde se none se mujyanama yari umukinnyi mubi Axel se yaje kumuhakana ko nenze kamuryamye mujyanama se mujyanama se umukinnyi mubi ariko n'umukinnyi ukiri mutoya ya Piero azi gukina pe umuntu ushidikanya ku buhanga bwa Piero nanjye mpita mukemanga kuri Piero ko ashaka kuba mwanga byihari byihorere Reyo, Mediane, Piero Breze Keve. Ibyo simbivugaho byinshi. Akina gatandatu? Ikivuga ko. Ashaka gukina byose. Ikivuga ko. Ashaka gukina gatandatu, ashaka gukina. Ndetse ko. Kimwe kirahari. Muri ibintu by'amantu zari moderne bya gatandatu bitagikonta cyane. Bamumanukanye irubavu. Ikivuga ntikibeshe. Naza kina Fazile Tour. Fazile Tour. Yego. Mugani Reyo irabifite abakinyi nk'abantu zango ni Rayon Sport irimo impinja. Isigaranyemo umwanyuma. Isigaranye umwanya umwe. Ntacyo. Kumwataka. Ushaka kumwataka nyine. Kumwataka. Ushaka kumwataka rwose ariko ari gutanga makeya. Otomio Cromwell. Reka reka yarayanze. Ibice bicera byarabyanze. Reka reka. Otomio yaravuze ati muramenye. Reka reka bagategeze n'umukinnyi w'ibice bice. Sheshanu. Abavandimwe batwumvira Burundi bahise banyandikira barambwira ati Karenzi. Arapinga Piero koko. Eka. Eka muntu imyaka 40 ariko Rayon Sport niyo ku. Nisa bisi niyo afite ijana ariko azi gukina bitwaye. Niyo afite ijana azi gukina. Umva ariko ibintu birimo. Nisa imyaka ni imibare. Nisa ubu ngubu imyaka ni imibare. Nisa ubu kizira 60 imyaka ingahe ntakina. Akina iki? Eh. Cristiano afite imyaka ingana kuri ntakina.
Niba kavuga ariko muvuga Cristiano. Eri Hadari yavuye mu izamu ufite imyaka 40 ingahe? Niba Pierre kavuga Cristiano. Cristiano nuko amugira. Karende 40 barepfo kubuze gukina. Atuye umwanya wa Pierre. Wari umwanya w'undi munyamahanga mwiza w'umwataka. Aya. Ariko soma n'ubundi butumwa. Umwataka se kina baro ziturutse. Bose ni nubwo bwonyine musoma. Bantu abantu nyine bakoze rekritoma y'umuntu bita Isaac arafropping. Ese yaje bashatse ndi mu mediateur w'itop class uri titireri. Ni ikipe nka ya Kigali umukinnyi ubona ko rapu muri national team ikipe igendeye mwataka mbere y'uko kireho hagati cyane se mwataka kina baro ziturutse ako izwi ikipe ikomeye ari media ni komeye n'espo se yabuze imipira ubwo mbwire excel ni n'espo kuri match y'amasaza y'abanyarwanda ikipe ifite mezemba yabonye imipira n'igihe imbere futubari ni modele match y'amasaza media ni komeye ikipe ikomeye match y'amasaza umva yabonye imipira ingahe igera ku izamu yabonye imipira myinshi myinshi ijya mu izamu ariko umwataka Piero mbivugiye hano nzabigusubiriramo champion irangiye champion irangiye ikintu yafasha leyo ni ukuba byibuze muri batanu umwanya wa gatanu byibuze ndashaka guha kangahe rese irashaka umwanya wa gatanu nibishaka umwanya wa gatanu yarekirise neza ariko Piero Imyaka yo kumbaragaza asigaye afite uko ameze uko ahagaze twaramubonye kuva champion itangiye Ayi Kigali ni kangahe Pierre wowe yakina imikino inga na buryo ataratsinda igitego uko umuze akiri muri re wemera ko Pierre yageze ikintu 12 ibintu tubisobanura abantu Pierre yari yageze imikino 12 ya champion atabonye igitego aha nangire kamvuge Nuvuga ngo Pierre kuri akinaga muri reyo bitandukanye nuko akinishwa mu kipe twa Kigali. Tarifa nibyo twese turi umupira nk'abantu bazi umupira. Nuvuga ngo muri reyo yakinaga akina mu box to box cyangwa Premier League. None ubakina. Umukina nk'u holding midfield. Ninde wabikubeshye. None se ubu ngubu akenshi uzareba yego ubu ngubu bazanye Safe Savan ndabyumva. Sibyo? Safe Savan Uya ndi njye gusobanura. Ariko uzarebe none se ubu ngubu haruna nakakureba ari mu kibuga akajya gukina inoza amarora ari offensive. Piero akina. Nagakina ibintu biri offensive. Ni nabyo rero namuzi. Uyu ni umuntu ubizi uri ba muri football n'ubwo fanareyo. Aravuze ati Reyo isinyishije umukinnyi mwiza cyane. Umuntu nka Brez ufite umuntu nka Keve. Uzanye next player. Piero akuze kurusha nde. Abakinnyi badakuze abandi ko bahishanye. Nuvanga imyaka yo n'imibare byo nibesana umuntu afite performance nziza ni byari ya Reyo Reyo Sport Jean Fidèle ndakwemeye yamusinyishije imyaka ibiri noneho amafaranga ye nta nubwo bamubwiye ngo tuzaguha ibice yamuhaye yose none se asa n'ikintu yose ibintu mu mvango ngo ama passe ngo yanuza nta muntu muri iki gihugu ugira ama wrong passes ama runs arakwiyeti kurenza umuntu utari kwizera Pierre Zamore ahubwo arageze akina muri box buri munota uzabaze ba Savio ntibazabikubwira Savio yavuga ati nabaye umukinnyi ukomeye kubera gukina na Piero ibyo simbitsinda yabaye umukinnyi ukomeye nyine kera umuntu yarashize aya uramenye kwizera Piero ariko se Piero turamwiye twese ntitumuzi none se niba umuzi ngaho mbwira iyi sezo muri AS Kigali kugeza ubu mbwira assist yatanze n'ibite n'igitego yatsinze binyibutse mbikwibutse none se imibare ndayigendana ndi gasuku ndafata mutwe Nabiye none se umukino yari yasiba umukino yari yasiba n'uwo Je nakubwira ngo muri mukino ka Confederation uyu mukinyi iyo mukinyi adafite ibintu nk'ibyo byose baramwicaza mbwira umukino yasibye Confederation Cup hano hi ibitego bine ahubwo yaba yatarakinye wenda twari kuvuga ati nuko atabonye umwanya hafi umuswi yadakina ariko kuba yakinaga nuko bari mu miriranze ama se yakina agatanga umusaruro none se umusaruro wone ibintu byo kugendera ku izina umuntu yarashizemo Aye sigeye yose. Umuntu arakura. Aye sigeye yose. Ari bakura. Imbaraga yari afite ntabwo arizo agifite. Imbaraga se nizo gutema ibiti mugani. Jean Fidèle. Jean Fidèle uranyemeje. Uri n'umuntu w'umugabo ndakwemeye. Akora deal ushaka. Urashaka agure bakare. Mutima Pembe ntihite ibitego bibiri. Urashaka. Muri Confederation. Siyo watsinze ibitego bibiri Mutima Pembe. Biriya byonyine. Biriya bitego byagombaga kumuhesha ahubwo no kugurwa na Mutima Pembe. Nterekana umwaka ushize ari Kigali idakuraho. Ihatana igikombe cya champion Pierre Bourdon. Yatsinze na Espoir igitego ngira ngo niyo mbyibuka. Tugenda tubyibukiranya. Yatsinze igitego. Yayitsinze igitego. Yatsinze igitego. Yatsinze igitego. Narawaye batsinze. Nta gitego
uyu mutipe aratsinda muri champion kugeza ku munsi wa 12 miliyoni 10 yatsinze kufura bamuhaye miliyoni 11 kufura miliyoni 11 yatsinze n'abagenzi b'imyaka 2 nabo yabanye yatsinze kufura muri Confederations Cup ariko na muri champion miliyoni 11 nizo yaguzwe muri Lyon Sport icyo ni kikwerekanye naho Pierre ageze ko ashaje nyine arashaka gukina ubuse Chabarara afite ingahe Chabarara afite ingahe ha mukinyi tamugura hari ikipe itamugura ndakubaza yeme Chaba afite imyaka ingahe ubumushyize ku isoko ikipe neza mu Rwanda inde Chabarara none se ahubwo ni nita mu Rwanda none se afite ingahe kuri yire nyine nta kibazo aha ku mugani suko Mackenzie twavugaga yapfa kuzana yakoze iki se Mackenzie yakoze Mackenzie ntacyo arakora yakoze iki nyine kimbwiye uzi ko mwese niba twishyana tugapanga ikipe cyo none twemera kariwe mu right back mwiza muri champion so far bitwaye rero ni yakanga none se bigende bite yafashije ikireyo none se ushaka bikorewe nyine rero performance y'umuntu ukaze neza itatsinda gicumbi itatsinda musa ngo kubaza ubaka kanya umuntu avuga ko Mackenzie ahagaze nabi n'umukinyi nyine ariko si uje gutwara guhara igikombe ariko rero zimbiri ibikombe anaka kuyobye rero ni ikipe yo gutwara igikombe muri nkovu z'imiringo abakinyi bose urazana abantu barimo basaza bava ku rugerero muri nkovu z'imiringo nibazane n'abandi ku kazi muri etoile baze bikinire bazane na Bugesera ntuza bamuzane Michel bakure muri Hyundai hari babazane none se ubundi rero izasinyishane sinyisha abantu ngisinyishira abantu yasinyisha abantu bafite experience ngisinyishira abasaza yo erega ni na muntu osabihorere ariko reye icyo yakoze yasinyishane sawa sinyisha dorofe ati nuruhinje mukani gose wowe urumva bizagenda bishize umuntu wa experience wo kubafasha abo ba breze nyine bakiri batoya n'abandi bose bari hariya batire kereke umuntu bita kwizera Pierre koko umuntu ushidikanya kuri performance murese Kigali niwe mukinyi ushobora kubona abanje mu mikino myinshi kurenza indi yose ibyo twibitinda umuntu yishimaho yishyikira sibyo bishimyaho bishyikira ariko si cyo gisubizo rero yari kenewe rero gaba ntago wambwira ngo njyewe nemera ibyo ntemera ariko ushaka kunyemeza ibyo ntemera sinemera ko Pierre ari we ku myaka yari kenewe ni wowe nyine ni wowe imyemerere yawe rero wayidushyiramo wayihakanye ariko twe nawe namushyizemo ariko wowe mugiye n'ugupinga Pierre ni umukinnyi muri gute muri shampiyona ni nde mukinnyi muri gute ku mwanya we ibyo rero ubwo bupingaji uzajya kwizirikaho amabombe ni benshi uzajya kwizirika amabombe bakora kwirite muri zari shababu kuko bashaka abantu nkamwe ibintu byose ni mubyemeze aba bantu nk'uyu uyu mwese kina gatanu taifa umva nkubwize niyo bazana ndi ku kazi bavuga uti Jean Fidel ndakwemeye uguze neza kuburi urifuza nyine ko ntago ari ibyo ngibyo watubwira ngo urafana wowe kigero cyawe ni iki wowe kigero cyawe ni iki oya watubwira ngo ngiye ngo niyo bazanye ku kazi nakubwira wowe kigero cyawe ni iki umusaza utanga se bareyo icyo utabonye ngo arashaje arashaje parapore parapore asaje parapore arashaje nta kibazo reyiguze yakinye mu byaranguze umukinyi mwiza cyane azafasha aragikora igikombe cyane ariko cyo bivuze n'isi ubu ngubwo abakepe bose afite abantu bazatwa igikombe cyo bivuze n'iki reyi irashaka iki n'isi ubu nibare cyo mitsi ubwo ikipe ifite abakinnyi beza n'iyi PR gusa kuko niheruka igikombe cya champion reka tuze mu kanya Turayoboye
victoire on a gagné c'est la victoire on a gagné c'est la victoire on a gagné Yes mugure abonema kuri canal please mwongererwe emisi 15 yeme ya abonema yo kuri ama chaîne yose rwose ku giciri cyari cyo cyose ku giciri cyo cyose yes nyirango nango ubu ngo abonema yose ushaka kugura yaba yingi kaze yaba zamuka na sport zose ushaka kubabasha kureba imikino nk'ubu ngubo ibaze nk'umuntu ugura abonema y'ibihumbi bitanu bo kwita muhereza bonus yo kureba Canal Sport imwe ndetse na Canal Sport kabiri kandi bisanzwe bidakunda nababwira iki rero abafisanzwe bafite amadekoderi ya Canal Plus mugerageze mugure abonema mubashe kwirebera imikino igiye itandukanye hanyuma ku bundi buryo butandukanye ni naho kandi ku rundi ruhande icyo twabwira nuko abataragura abataragura ngira ngo twatari kuba kuri Canal Plus abataragura ama decoder ya Canal Plus namwe muzigure mugire vwango kugira ngo byose bigende neza cyane kuri Canal Plus byose bimeze neza cyane eh bana ivumbi ngurira tumutse nabizuze mu rwamenyo eh nabikubwiye ikipe y'uwandi kandi hari umuntu arubimbwiye hari ahirye abaye akantu rwose hari umuntu arubimbwiye hari ahirye eh attention Nawavuga ibintu bita. Eriya wihangane rwose. Eriya ni we mupapuye? Na perezida wawe. Ingoma ni kure. Eriya muramupapuye bugesera. Cyagiye mbivuga. Hari umuntu arumbwiye uri bugesera. Arambwiye ati barakuyobya. Ati mu mwaka tumubonye bugesera. Etienne ari bugesera. Bamubonye harya nahagane. Bamubonye aho bitaka harya ni. Imayange. Reka Imayange se yaba yageze. Bamubonye Imayange. Nababwiye ko batamushobora. Regarde. Si urwego rwa rw'ikipe z'imazima. Abudumbarushimana ibarwa none ho murabyemeye ko yasinywa. Abudumbarushimana yashesha amasezerano na Bugesera ku bwumvikane bw'impande zombi. Ayoki. Karabaye. Ngongo iki? Karabaye. Umutoza mushya. Nari mfite amakuru ko ari Bugesera vandimwe uwampaye amakuru ntajya be. Etoile d'Adresse ubumwe bw'uburasirazuba murabusheshe neza neza arasubiza se asubize ngo ninze bari batangiye bari banayikodesheje bayikodesheje rwose ubwo murayishyura tayari abudu yasheshe abudu nayite yigira hariya hirya ko se muni ntibanamushaka ubundi abudu ntibamushatseho ubundi we ntibahite basamira hejuru ahite yigira ingoma eh Bugesera FC tayari mushyira amafoto y'abafana Bugesera murebe cyane ndaregeje tene muzekiriwa rwose pole sana muzekiriwa arajya he ahubwo ntuza ni arajya muri etoile etoile ni mucaki etoile ni mutwa ahubwo arabe n'amahitamo meza ni mutwa yari mutegereje cyane murasimburanye bashaka kubara navuganye kugurana eh kugurana oya baranyurana Hey naringize ngo habayemo ubwumvikane. Twazanye umutoza mu Rwanda mwaduhaye mufite. Namwe tukabaho tuza. Ikipe yitwa AS Kigali. Naye mushakaga? Ejo ni yaheraho. Etienne. Ya ntago ikipe yahita yimenya nanone. Aha. Arizanira staff? Arizanira staff? Umutoza wungirije muri Bugesera amahirwe menshi kugeza ubu nta gihindutse yitwa bana mwana kamarade umutoza wungirije wungirije muri Bugesera kamarade mu mukuye etoile kamarade ntabwo yashobora Bugesera etoile ko Bugesera ngo yigeze kwigambanira ariko amakuru avuga ko ari wakoze deal abanyabugesera se baramwakira bate nyuma ngo iyo yo gutanga ikipe yo kuzamura Gicumbi Bugesera igasigara uri ingone mwaramubabariye
cyangwa byari amagambo yeah ako yafashe bugeze abatsindira reyo byo ni byakera yabatsindira ntacyo abyiza yakoze nyuma se mwaramwabari taifa etenseri bari kwihubwira nuko bimeze ariko gahigira reka reka turi mu biki gahigira mubi abadazakora yakoze abaturanye bakoze gapapa nabonye ubwino ubundi nakonfirmye neza ko gahundira yari hari cyagiye tujye kuza mu kiganiro nabonye phone ari ho ndavuga ndayikemanze phone ari ho oya ndarenga ntabyo narinzi ariko nubundi umutozo usanzwe uraho ngaho yashize kiyovu muzimanuka komite kiyovu bite byose taifa bravo mukoza kana taifa uramwemera mweretse abantu ko ari abanyacyaro uramwemera taifa sha nta nuza ubundi niyo bugese nta nuza batsi ako bundi bashaka ko ahubwo nuko bashaka umuntu bakoreye deal ahubwo babonye umutoza wabo nta marabuda zabafasha yeserera kuraha reka nkareke dore ko nubina rimeza aho taifa none se ariko sambaze nuko twamwe kamubaze kamubaze ubu rero ubu muzanye umutoza mugeze n'abiracyo mushayari umbambire ubu muzanye umutoza aho dore kintu cyari muzanye umutoza muri kintu kibaye simbizi Umuntu yaramanuye kiyovu abantu ba etoile abantu ba etoile murazana abudu ntago izamanuka ndabizi nawe etoile ntagiye mu sanaje hari abudu uko bimeze abudu ararushatse n'gutoza nange nabihagarara yamanuye kiyovu araja yamanuye kiyovu araramukagiye ngoma ndaragije n'ibyo ndayiragije yaramanuye kiyovu n'umutoza mugire ikomeye iyo etoile barahereza abudu ntahijya nange ntahijya abudu nafata etoile ntahijya ahubwo none nibwo agiye kumubona ugesera ikoze ibara utikubera iki etienne yaramanuye kiyovu mukuse nabi cyane etienne ubwiruka mu gihugu akoze majabu utavuga ko yatoje ibyo abagira inama utavuga ko yakinye finale ya sekafa utavuga ko yatoje ikipe ya Tanzania ibyo kutabivu pierre kutabivuze ibyagezeho ubusa benitezi benitezi ah nange ndakubaza ko kutari wabivuze ibyagezeho ukaza upingo uri ya sasa uri aha ari kubyiruka yashaje mu butozo yaramanuye n'ikipe n'ikipe nyimenye ubusa mirongo itatu n'ingahe yaramanuye ikipe bita kiyovu etienne aracyari muto cyane icyo mbaza uruhu rwariwe inka yariwe kera ko mukora breaking bimeze bite ushaka kumujyana muri etienne Nange icyo mbabwiye icyo mbaza mukomerezaho na reka mbabwize ntabwo ari ibintu byo kwiyemera abudure gutsinda AS Kigali icyo bita breaking news muzaza muzikura hanga n'abazandika mujye munashyiramo nako kantu muvuge muti amakuru mujye munakotinga muvuge muti ayo dukenyesha urukiko rw'ubujurire kwa gatanu kwa gatanu ako kantu sikaze bite wari muri sare hariya eh cyane bajye banakiramo No. Kuko natwe biratuvuna. Nk'ubutumwa buri hano. Izi nkuru Karenzi, izi nkuru. Izi nkuru kuzishaka natwe biratuvuna. Majefuse. Biba bikomeye. Zarengera zuru. Urumva kseri. Ari guhura n'uruva gusa. Urumva kseri. Izi nkuru kuzishaka natwe biratuvuna. Wowe banza urebe. Ndakubwiza ukuri. Urebe kore Rayon Sports. Is the Rayon Sports igira ibanga rikomeye ku isi ya Nyagasani. Tinya Pierre wasinyeje. Igipfurumba cyo cya miliyoni 11 aragitahana none utekereze kumenera muri Rayon Sports ukajya kubonamo inkuru nk'iyo ariko amakuru ufite ntabwo yagitahanye yagitahanye ndabizi neza ndabizi neza amafaranga ya oya wijya kumbwira ibintu hari umuntu wimbwira ibintu nzi ibyo bihagarika bireka ubwo sishaka nuko byumva utananyo sawa nta kibazo nzabigusubirira bugesera ikibazo cyangwa bugesera cyakubutsa nzabikwibutse wayishyire mu mero umuceri mero umuceri operasiyo surayindusha uwitwa Muhirwa Prosperi Muhirwa Prosperi reka nanagushimire yazanye igipfurumba cya miliyoni 11 akuye ku mufuka we agitanga kwa Piero Prosperi umuntu w'umugabo nibyo twavugaga barayo mwijya kure namuvunyi nawe ngwino Tadeo nawe ngwino ikipe ni yanyu mwitererana muze hafi rwose Prosper ni umuntu w'umugabo ariko nanagushimire ukunda umupira pe kandi ukunda na Rayon uri icyitegererezo sinemera gusa kuri ayo mafaranga nzi ko mwashoboraga kubona umukinnyi ukiri muto ariko n'umwataka rwose ufatika kuri amafaranga
ushobora gukina Rayo yarikeneye leadership cyo ni cyambere ikina muri dere muri Rayo yarikeneye umukinnyi nka Pierre Pierre nashaje muri Sigali turamubona niwe nguzo ya Sigali nikimenyimenye nta match na ya Sigali nimwe yageza siba kereka tari muzima kereka rwaye Pierre ahuza ikipe Pierre azigukinisha ikipe ibyo Rayo yarikeneye Rayo na muri dere yarifite nawe vuga tudafite rya nk'umurwayi nibwo bushobozi kare niwe tureba bitandukanye tureba umupira bitandukanye ariko hano Pierre hano muri iki gihugu kankubwira abantu aba mediateur bakomeye hano harimo umuntu hari umuntu bita Jabel hari umuntu bita Muhire Kevin hari umuntu bita Pierre abo bakina hamwe ikibazo ntoje byibuze ahubwo dore umuntu ari kumbwira nk'ibyumva bakina hamwe no umuntu bita Pichocho umuntu bita Pichocho uri cyo bamugisha kangahe urumva muri cyo Pichu muri cyo Pierre uzi ko Pichu kera gatatu muri cyo rimwe na rimwe twese reka reka muri cyo serimo kina he mace zose tumaze imyaka twese uje no gupinga ibyo ngibyo ari kuzemera ntabwo urabona Pichu ari gukina sare ari mu kibuga arashaje yimvune ibintu byose umuntu yarashize ibyo nibyo wa Kigali yazize ijye kuzana ngo bamugeni gasanga bafite indodo Kigali wibekera n'ikipe yose yasize ubutoza abakinnyi bakuze bashakirebaga ku minota 50 si wowe kugira gahunda 50 nibyo notsa niba utamera umutoza wa Kigali ko ari cyo cyabiteye Bugesera we yazize iki ngo nawe warufite abasaza gute ndakubaza kibazo cyo bugesera se nico cyahise kigali kubera iki bihuriye abatoza nico kibazo nibazakubeke abatoza nabo bihuriye abatoza nabo bihuriye ko mwamwirukanye ahise kigali yarakiye ko mwamwirukanye munota 60 ko mwamwirukanye ko mwamwirukanye yavaho bari niyo ko mwamwirukanye kubera iyi mpamvu kubera imyaka bande buretse reka tubabare nta kibazo Rayon Sports uyu munsi mbwira bafite byiza bakuru bari muvuga ku buryo wenda na se Pierre kwita fata abana bose bagira basaza kuba Pierre yagiye muri Rayon agiye kwita fata Clement w'umusaza agiye kwita fata Nuza wenda afata umukinnyi wese atari umusaza se ni ukuvuga ngo experience muri buri squad yose bikeneye reka tugende reka Clement umukinnyi mwiza ugira na performance noneho karenzi urabatera umujinya barimo barakumva ibyo uvuga barahita baguha inomero y'umwata kuvuye muri Cameroon uceceke Ibyo ndabizi ibyo nshaka umuntu akukomeye eh amafaranga reka gufata umwata nzi n'umu mediateur ukomeye Rayon Sports bananira ngo amafaranga ntabwo baguze Pierre imyaka 2 kuri miliyoni 10 kuko uriya wakara wawe nawe arahenda bakeneye kubashaka uriya wakara wawe uzamubwira agabanye ibiciro miliyoni 11 ngo arakora mu kinyi ikomeye cyane umwata ka rwose ukiri mutoya ntabwo ari we wakara gabanye ibiciro ibyo byo guhenda bire ni wakara dore umuntu amataifa umuntu aranyandikiye ngo mugani ngo nigute ngo karenzi yemera Haruna ntiyemere Pierre jewe nemera Haruna naye ntabwo mwemere jewe nemera Haruna ngo yarivugiye ibyo ashaka erega ibyo byo bafana nuko ni nkuko hano barimo banyandikira batahubwo taifa arimo arabyinira ku rukoma iyo tuzanye abasaza n'abantu nkawo abana ba Pierre abona ibyo izo commentaire ni mukazi abo ngabo n'abashyaka kuri YouTube ngo sindi abo ni ya mashamba usinjira n'itwarabimenye ayo ni ya mashamba ni ya mashamba icyo nzi cyo Pierre si wewe yarikeneye ku myaka ye kuri pesi Rayon Sports iriho ku ntambara iriho yo gushaka igikombe yarasigaye inyuma ubu si we waza ayo mafaranga apfuye ubusa kandi ibyo nzabibasubiramo shampiyona irangiye ari aba gatanu cyangwa aba gatandatu none nibyo Rayon ikinira ariko Pierre se ngo aba gatandatu cyangwa bakangahe Rayon erega hari ahantu henshi ibura nibiguze Pierre nigure n'ahandi karenze kandi ufite imyanya ibiri gusa erega kutamwemera kwawe wowe niba utamwemera igitangaje karenze ku mupira wa Pierre nzi igitangaje ku mupira wa Pierre nzi yayiguze iguze zahabu aya ni amakinnyi mwiza ku mupira wa Pierre nzi karenze ntumbwire ngo arashashe cyarashaje igitangaje reka mbaze ngo ubaze ikintu karenze ubu bavuga ngo muhagire rushapero bari bagiye gutanga na nubwo banakina hamwe avuga in case bakubwiye ngo hitamo Pierre Pierre agutsindira kufura Pierre ni muri deri pasa anawozaho Pierre ihuta Pierre ntaramuka afite gushema jike muri rwanda ntaramuka Pierre shwa dir banze gutanga eshanu kuri Mugisha Bonel ariko se wowe niba batarabona abantu bose bagura abantu bose bagura umuntu ashaka abantu bose bagura Bonel baramwanga bo none se abantu bose bagura Bonel oya ndi kuvuga mbere Pierre taramuka ariko reka nkubaze usibye adiri wipevera abana reka nkubwire ikintu kimwe usibye adiri wipevera abana undi wabagura ninde ariko nawe ibintu uzi
Ubu ni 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 ubu
nawe ari wowe ntago wafata ikipe izamutse uyu mwaka yigira aho ngaho n'ubutakwizera ko itazasubirayo ngureke Bugesera sibyo kandi gushaka insinzi bavuga ari wayijyanye bravo kuri komite ya Bugesera bakoze insinzi bavuga ari wayijyanye bakoze operation ariko Etoile de Reste n'abavandimwe amafaranga yabo batanze mu yabasubiza naho kuri Abdu byanze baricara barumvikana ariko ntacyo muzimanye impamvu uvuga ngo nta Bugesera ikoze ibara reka mbikubwiza ukuri ni nayo kandi impamvu Bugesera buri gihe iyoba urumva Axel buri gihe irayoba uti kubera iki uzanye Etienne ndayiragije muri championnat y'u Rwanda uburyo yagiye murabizi muri za zindi zimanuka Etienne yarayimanuye gutoza biriya bibaho azi gutoza kwiha kandi iriya championnat umutoza nibwo yarakiza abakinnyi ibyo rubwire maze rubwire nibwo cyose muramuzamo hagati n'ibyo bizi kuza muri sezema hagati n'ibyo bizi urugira za kwitwa performance y'umutoza utiganire ku kibuga Etienne afite abatoza nka bareka kubitwa rimwe kandi utari urebe ikipe ifite fazare ikagira umwanya w'ikiruhuko wo kwicaraga akareba hari ikibazo akagira akayubaka akagira Etienne ndayiragije ni umutoza mwiza ku rwego rwa Bugesera ni umutoza ukomeye ntakamara none se Bugesera itujwe n'abatoza bangahe iyo umutoza byanze aragenda ariko nawe si garantie yo kuvuga ngo ubuse ko social man iyo mwirukanye ntabwo Everton irimo imushaka ibyo ni ibintu bibaho oya n'abamurinyo bafite akazi bibaho oya naza akore wasanga ari wa mugani wasanga ibyo umutoza ugifashe Bugesera aho tubyari byaranze Etienne yatoje Sekafano muri azamu turamubona Etienne yagize ku rwego abatanzania bamwemera mu ikipe y'igihugu ibyo gitushaje no kubimenya sibyo azatoza ibyo ni kana amateka arabaye natoza iwanyu nyine niyo mpamvu namwe iri ikipe yanyu iri ikipe yanyu natera mbere utukubera iki mufite abantu babayobye reka nongere nabivuga ku meza Nana bivuga ko Richard afite n'ikibazo gikomeye kugeza ubu ngubu. Ngenda bikubwira. Bande babayobe. Icyambere mufite abantu batazi umupira, nana bihagararaho. Iyo ugiye kuzana umutoza ureba performance y'umutoza yagize championnat Rwanda cyambere, si mucya muri championnat. Urazana Etienne ndayiragije, wafashe Kiyovu ifite abakinnyi benshi baruta n'abagugesera. Arangije arayimanuye Imana ikinga ukuboko. Aragenda ajya kugwirirana mu byiciro bya kabiri bya championnat. Bugesera wari uyifite birukanye yarari mu ntuza ya mbere Etienne arayimanura wica mu ijambo maze nangize n'uwo gutoza abana nagende ntashoboye iki nange bose ntibashoboye ikosa nyine none si ikoswa rihanishije bose ntibashoboye ntaruca budu reka nyine abageraka nawe agerageze bibunanire ibyo rero nibyo twanze ubonawe naze None se seven ibonawe naze seven Etienne ndayira uyu yabaye supu kuko ntacyo ayikoresheje yes yes yasha no mubona se tumuze uratse Kiyovu ikipe se wereka none se Kiyovu ni rugby reka gerageje Kiyovu ni ikipe y'umupira w'amaguru Etienne ubuhanga bwe nanjye aza hano bwa mbere yaje kuri seven yemwe ndanabyibuka nanabiganiriho na Venari n'ubu nabisubiramo turi ku kibuga ni nanjye namurangiye mbwira Venari ni zanuriya mugabo nta wundi muntu waza gutoza hano aramuzana ibyo twari tumwitezeho ni byabindi by'abantu basaza nka ba Mourinho bashaje ubugeze muri za Roma ariko kuba muto ni iki kuba muto ni icyo twemeranye icyo nemeranye imyaka yo gutoza ko Etienne ni umutoza w'umuhanga iboroka bikanga Etienne ni umuhanga ariko currently amaze iminsi yona afite izo marechance kuba yanaga mu Rwanda muri Tanzania amezi abiri bahita mwirukana sti no bundi ubu Tanzania ubu nka Etienne watoje za Tanzania ibyo avuga nibigo yakabaye buri kipe ko tsera yibona Etienne yavuye mu mwajya mu yaho abukinsetsa nawo ubu Etienne muri Tanzania yako muri kipe Axel nawo ko kugeje ubu ni ntaje avuye abahora na kazi baba bafite akazi ariko nuko bari Etienne aje no mu Rwanda noneho agiye mu cyaro mu kipe no nka Bugesera tize gihari kipe zikomeye icyo nemera cyo byibuze ubu nemera cyo nka Bugesera bikora bagiye gutangira sezo akigurira ubuse KMC akigurira agatangira kipe Axel yasinyishe Etienne ejo bundi hari n'ikipe nibuka yahinduye umutoza Etienne yarahari vak arahari nta kazi kuki batavuze batuye umuntu reka tumuhe sinshaka kumukereza muri coaching turebye umupira igihe kimwe cyane
sibyo umutoza agira ibihe bibi n'ibyiza yego sibyo umuntu witwa Ancelotti yagezaho amakipe akomeye yose ajya muri Everton agira hajya muri Everton uyu munsi rero yaramuzanye yongiye yabaye inyenyeri inyenyeri gutse eh muri inyenyeri gutse n'amaze neza muri Real gutse ni Real nyine aratsinda ni Real nyine azaze ikipe ni Real si ikipe mu Real ariko muri Espagne champion hari ubu ngubu kuno imeza turayireba ah buratse witiyobya yakabaye inyenyeri Barca ikipe hariya muri Espagne tuzanabera na muri Champions League natwe yes reka tumupine mu Champions League hariya iriya championa iriya championa yabo yarahiye yararangiye ikipe yarangiye Barca yaracumbye Real niyo turimo kubona yewe none se ubwo wajya kuvuga ko Bongo Real yakomeye ikintu kimwe ngiraho impunge kuri abo batoza sirito aba babiri umuntu bita Etienne ndayiragije n'umuntu bita Masoud Djuma sibyo yego si mbishidikanyaho yes simbashidikanyaho nk'abatoza mu kibuga ariko akenshi bananizwa gutozwa no hanze y'iki character za character ya urumva bafite ukuntu bitereye bafite ukuntu biyumva bafite ukuntu ubona ubuzima babamo hanze y'akazi bibagora yeah, sure. Sibyo ariko kuvuga ngo gutoza ntago ntagarabaswa sibyo so icyabaye niki ngiye nemera ko Etienne nkurikije CV ntabwo ari izina ryo kuri Mugesera reka tumuha umwanya tumurebe nibimunandi abazamwirukana ariko nanone iri favoir ngiye ari cyunje nibaza kuki Bugesera ariyo chipe nimwe mu makipe nk'atatu mu Rwanda ihinduranya abatoza mu gihe gitoya kandi arabatoza bakomeye n'ibindi byanga baramucishaho bakanyankore baraje bantuza Jimmy bari ngiye kuvuga izina rya bano n'abataramu barabizi ati ibintu byo gutoza byara munani natize gusa yabuza akazi gusa ariko ikintu ati cyafite gafite gusa wenda ikintu ufite amenyo ni kimwe ngiye kimemera aba bakoca icyo nazemera ni kimwe ibyo kuvuga ngo nawe ni mumureke mu mwigi no Bugesera ubu igiye kongera ikubita ni prolonge izajya kugaruka nyuma kongera gutekereza ko ubundi Bugesera imyanya yarabo ndiko kuzamuka aya tsinda oya Etienne niboneye ikiza ko ikiza ko ikiza ko ikiza ko ajya kuzana kamarade kamarade arasigara na vuba ntago haramba nuze Etienne gahunda ya Bugesera ni imyaka 10 kuza imyanya 10 kuzamuka inde hejuru 10, 11, 12, 13 Iyo ni gahunda yawe namukura ariko. Urumva? Ntabwo ari gahunda. Iyo gahunda yawe. Bavuga ko karenze rero watwaye insinzi. Icyo nemera ni kimwe. Bavuga insinzi watwaye. Aba bagira ngo Bugesera bureme. Ariko Bugesera buri gihe. Buri gihe Bugesera igira ikibazo gikomeye kandi kubwire. Bo bumva ngo gukubita gapapu ngo nibyo bya mbere ko banza urebe iyo gapapu kubise ni iyi. Barabanje bazana Muzekiriwa ngo ni gapapu bakubise. Muzekiriwa arapfunishije akubise icyo bita impfunira muri za biari yari gutera umupira kwa kubita inkubirane ariko taifa none basanye Etienne ndakubwiza ukuri Etienne naramwizeraga karenzi yari n'umutoza wanje muri tize gafuka cyose uyu murundi ko yapandishije muri zambaho Tanzania kizamuka ariko nge narabajije nge narabajije ariko karenzi yaruciye karenzi yaruciye cyane warayire narebye cyane warayire azi gutoza urundi bwakinaga bute umva azi gutoza ndabizi nako Tanzania taifa mbabwire taifa yaruciye karenzi yavuze ngo n'umutoza mwinzi ariko hanze y'ikibuga nibyo bivanje aha nibi munanira ubu sikuki mishire yo risk ariko se hari chipe reka nkubwire kusha bari mishire yo risk abudu uza n'umutoza uziko nyina hanze y'ikibuga nyina arashaka se kibazo yari yarasinyanye na Bugesera amasezerano avuga ngo sibyo nageza muri fazare fazare ni irangira adafite kimwe cya kabiri cy'amanota ya fazare sibyo ubwo byuze 25 urumva urumva tarifa amasezerano ya abudu yaravuga ngo na barabrekinga ariko bajye banandikaho bakuye suruse nibyo byiza urumva ni ukuvuga iki abudu fazare yagomba kurangira sibyo afite kimwe cya kabiri byivuze cy'amanota yakiniye atayagize ubwo ikipe yabaga ifite ubishobo yari ifite uburenganzira bwo gutandukana nawe sibyo kuvuga fazare irabura imikino ingahe fazare bari kimwe cya gatatu itatu ngo irangize fazare kandi Bugesera ifite amanota 12 ni ukuvuga niyo yatsindiye iyo mikino itatu yose ntabwo yari kugeza kimwe cya kabiri cy'amanota akinira muri fazare ni ukuvuga ngo ku manota 45
45 yasabwaga kuba kuri 45 byibuze afite 23 kimwe cya kabiri cy'amanota ya Fazal imikino 15 na 45 byibuze 23 byibuze 23 muri Fazal uyu munsi afite 12 nuko uvuga asigaje polisi ashigaje AS Kigali agasigaza na Gicumbi niyo yazitsinda zose akagira 9-9 yagira amanota 21 yageze numva kontra ya mutsindaga so kuganira na ekipe byari mu nyungu nawe ze bagatandukana neza so bumvikanye bashesha amasezerano ku bwumvikane hagati y'impande zombi kuko na mu byukuri umusaruro w'Ubugesera rifite si mwiza pe nubwo nge nemera ko Abuduenda yashobora guhabwa igihe kirenze iki ngiki ariko ku manota 12 ikipe yanyuma ifite 8 utayari uburi muri risike zo ku zo kubo 16 zira kipe byiri zifite 8 ziri inyuma zitsinze zaguca ariko iri twabyanzera zagucaho ikipe si cyose cy'umutoza rifite rifite cyose cy'umunyamabanga ngo umunyamabanga abantu hano bari kubigarukaho bati ikibazo cy'umutoza Bugesera yagize ikibazo cyawe cyanze oya cyane insinzi wabaye nka umutoza wagorira njye ntawe horiye kandi hano bavuga ari abiwanyu muri Bugesera urumva so umuntu unyandikiye so hari amahirwe kugeza ubu hagati ya Jabir mutarambirwa na kamarade umwe muri bo arongereza Etienne bari Jabir ndagiragije Yes ariko namuhitiramo kamarade kuko kamarade azayisigana kuko ntagazatinda Muzejabiri ndayiragije Muzejabiri no ugiye kwerekereza mu Bugesera abakire kabandike kuko nibyo tuba twavuze baje babanza bana vugaho nkuru bayikuye undi kudatanga credit ku muntu wabaye suruse inkuru yawe ntago biri professional ntago biri professional abe na gatoya na gatarugusi ehe ubwo nibyo ngibyo kuri Bugesera akanya gatoya turajya ku kibazo cya AS Kigali yamaze guhagarika abakinnyi babiri Captain Aaron Niyonzima ndetse na umuvandimwe Sugira Ernest nibo rero tugiye kujya tugarukaho ariko reka tubabwire ko turi kumwe n'abavandimwe birumvikana ba Almaha for Industries Mahalmaha for Industries bafite amafirigo meza cyane Taifa kugeza naho rwose ari bo bafite frigo iryo umuriro gakeya idatwara umuriro gakeya cyane rwose urayicomeka ukayirazaho rwose twari bice ibice rwose unyarukira ara mu mugi mu gure neza cyane ari nako mbabwira yuko turi kumwe kandi n'abavandimwe bagiye batandukanye barimo Canal Plus match ya Senegal mbonye saa 12 Namarawi nituze no kubagezaho. Ese ndo gera cyakomeye? Rirakomeye cyane. Senegal nabonite iki? Bavango 4-4. Canal Plus. Cyane. Ugura bone ma rwose. Ndetse nibikoresho byawe kugira ngo mutunge decoder ya Canal mu rugo ku mafaranga make cyane rwose. Bana ko Canal yaba dabagije cyane ari nako mbabwira kandi yuko ikirongo asante. Ikirongo asante rwose. Ni ikirongo cyiza cyane cyo mu byo kurya ushyiramo rwose yaba mu nyama ya mugatogo cyangwa se mu bunyobwa ndetse n'ibishyimbo ushyiramo rwose umuntu akagira appetit ugende mu kigure muhamagare babakibakibazanire mu bice bijye bitandukanye nibyo ngibyo Karenzi Rayon AS Kigali ngo yamaze guhagarika abakinnyi ariko umva mbere ko tugenda ku mugani nanjye arakana nibutse numva karansekeje umukanya wavuganaga na Elia uri kumubwira pole uzi ukuntu ibintu bimeze Taifa urumva umutima Karenza bafite ateye ubwoba avugana afite umutima nk'uwigiheri ntabwo kumubwira ngo yaburi birengero yakoze karitsi yawe iyo umubwira hari ntabyo nare umuntu bamubuze bamubuze amahoteli yose Kigali bazengurutse bari gukoresha itoroshi bagiye kumucumbikira bita mu Karumuna yaraye mu Karumuna bamamagaye umutumva bambwira ibibaye ubu amafaranga hoteli mwagiye murayishyura bamamagaye ibibaye ariko musubize tuhare perezida Gahigi Jean Claude aya mafaranga yetu ari yose rwose musubize etenseri bimeze bite umwataka yaraje ntiraza
Uramwa atagasubije ngo bari basinyishije. Byarangiye batumvikanye. Abanyarwavu bayita Edenzer. Irakira Rayon Sports ku munsi weje rwose. Eh, nyuma guterwa na Marine. Pepepepepe. Nyuma guterwa na Marine kabisa. Ndayiragije tsiyene. Genda zikubite ukosora abantu camazimwe. Ya baro ya wateraga muri national. Iyo te muri kiyovu. Twabonye hano. Iyo te muri kiyovu. Azam. Itera baro niyo dushaka. Iyo te muri kiyovu. Oya bakuri kiyovu. Murayirusha abakinnyi. Yaraje ego ku bantu baraho babasaza. Ubu nibwo kiyovu ifite abakinnyi. Abasaza bayo. Ariko kirya gihe. Yari ifite abasaza bayo. Ifite abakinnyi ni amazina ara ariko adandabirana gusa. Eh. Okay. Icyo nkubwiye. Icyo nkubwiye. Bugesera yabuze mupangiriyo ni ikipe akarere karatanga amafaranga karagira gute ariko yabuze gahunda itomoye ijya ku murongo nuko uvuga ngo urazana ndayiragije noneho no muri abatozo bo mu Rwanda hano benshi baranamurusha urarakaye wowe kuko ikipe yiwanyu bayikubise gapapu ikipe yiwacu yihengende umunyangoma ngende w'ingoma ngewe tazongera no kubivuga none se Kayonza n'ingoma bihuriye he ariko batubwiye ko ari wanyu oya nyiridandi nuko we ashaka ikibazo kikomeye ari inshuti yanjye nuwi wacu n'umubongo n'umubongo yiwacu hariya haba abantu biwacu benshi babushayija bari hariya nabande ariko ingoma si mu rugo ninzira iryanyu oya ninzira ahubwo twambukagamo tugiye za tize dino ku mupaka niho tunyura ingoma ni wabo wapatosi Kipurayigarane ni wawo apato apatose no bigikonde ni wawo nyamara ni hakomoka apatose no bigikonde ni hakomoka ngiye guhinga imihanda n'abashinwa nge rero ibyo kumbwira ngo ni ikipe iwacu ntago ari ibyo uriya mugabo ndamunzi giye kinini president yaraya manutse mukozi barariko president yamanutse goma uzikwirukana president ngo yaraje ku garage yaranye uzikwirukana aramuhamagara ambwira ati president gahinde yagiriye uzikwirukana Umugore ugugu ni gufukaza n'irimirabungu. Do. None ho muri bibiri. Semwanya wa 10 nuko tayemera. Muri bibiri ntatandukanya. Nuko tayemera gukosa mukoze. Nuko irukana kiriwa mukazana mu mutu y'igikombe. Iyo muzana undafazari. Urabona wenda. Azida bamukubisa ko bita bari bamushyiremo ka code ahamagara ngo. President bira nawe ngo twaye umuntu. Bashizemo reponde. Ahubwo bashize yarimo n'ikibazo. Yamagaraga muri kongo akaza amagareti simba. Umva ikibazo narimo. Umva ikibazo narimo. Buriya niyo mukura itwara ntuza mwari mukozi bararikomeye cyane. Reka nibishoboka. Sanabikubwese. Ikipe zizi kureba kure ntago wazana iki. Bugesera irashe kabiri. Mujye mubanza mubaze niyo mpamvu Bugesera yigize na Gyuwa. Reka mumureke mumureke. Bugesera irashe bwa kabiri. Yigize na Gyuwa. Reka twigire na Gyuwa. Niyo mu gikombe. Bo baragenda bakigira hatari ngo bazi ibintu ngo by'umupira cyane. Yawe. Umuntu y'igikombe. Ibyo byihorere. Ubusereyo na umutoza cyane manager Innocent. Umutoza irasita abatoza bari. Ariko ntago bashaka etienne. Iyo bashaka etienne bari kumugura. Ubu none hamwe murusha ubu murusha ari amafaranga. Murusha ubu no ariko nyumvira. Nene ntago nkubwiye ngo bazane etienne ariko kuba batozwa n'abatoza bungirije. Ariko etienne yarahari nuko bamubo yarahari ntibamuzana. Zira ni ikipe zikomeza ishaka abatoza bakomeye. Sawa nacyo. Niziba afite se. Wowe wajya kuzana etienne. Umuntu wamujyanye. Niba afite reka zibahe igikombe. Duru muno mujyanye aba ba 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 ayibye ariko ariko nibikaje no kubeshya none se no kubeshya gusa gusa amahirwe amasa kuri ndayiregeje TN muri Bugesera mwamutunye igikombe wagenda wapuri ku mupira Bugesera ifite abakinnyi beza wapuri mwamutunye igikombe wapuri kerega nabo dubyari bitangiye abudu yateye umupira kuri Kiyovu nejo ntago nejo bundi kuri noza ntago yakinye nabe ati bwira karenze birangira bite karenze gute Karenzira gute? Ati bwira Taifa, ubuze cyo gutandukana nawe. Ase ubu nk'uyu mutarama abantumira. Karenze. Amakuru nitwe tuyamuhaye. None arimo arantumira inkuru. Ati bwira Taifa. Ati Kayonza na Ngoma. Byose byahoze ari kibungo. Ni bimwe nawe yabihonye. Ngende umunya Kayonza wa ntago ndo munyengoma. Ati bwira Yeme ngurakoze. Abo barundi barimo bakubwira ngo Piero warashoboye babwire bamuhamagara mu ikipe y'igihugu ese babaza impamvu batakimuhamagara mu rega nuko reka musobanure reka musobanurire ngira ngo yore kandi ngiye barabimbi message nuse ni message nari nsomye eh okay arumpe arari gukina sha witwa bagomba kubasobanukirwa
Kuko ngo bari bamaze iminsi baranze guhamagara abakinnyi b'abarundi bahakina muri championnat y'u Rwanda kubera ngo itahozagaho. Hari uwo bita ariko buriya Petru we ntuza na Beduka. Hari uwo bita manager tactics yaranyemeje rwose. Baravuga ati abangabo ni sawa. Yarambwiye ati Taifa ari hehe? Ko nabara. Imacije ubundi. Inde. Manager tactics. Yari nungo yari arimo gushakira. Umukinnyi mubi yazanye no bita Isangenzi. Uri he ko wavuze kutemera Abedi? Oya navuze Isangenzi. Abedi. Navuze ko namwemera. Yaba mbeshyeye. Warabivuze. Ngo nguki? Wavuze ko asanzwe. Nyine none se ni igitangaza ni kimanuka. Arasanzwe nyine none se arufanya. Manager tactics. Yazanye umukinnyi witwa Isangenzi. Niwe mukinnyi umuswa yazanye. Muri Kiyovu Sport. Nuwa bita Kutinyo. Aba Isangenzi niwe bayi. Kutinyo yagiye maribura. Niwe bayi munane. Kutinyo Isangenzi eba. Rafiki yangu mapambano nyiridande ati sha wihakanyirukira. Ndagukurikiye mu mupira bibaho. Baratwibye. Ariko ni hahandi turi tutagiyipanga aravuga ati ariko ni hahandi tutagiyipanga na sisi tutafanya mambo ariko bigenze neza bumbwire frustration nakore dira budubata mu mutwara mapambano nyiridandi mahubwo ahubwo mugizimana mapambano nyiridandi ahubwo mugizimana mwarimuzanye ingwe ingwe kibungu muratinda ahubwo na budumura mubura abatoza barahari Abdul. Nitumumanukana. Ahubwo buretse nzenda kwere. Emmanuel genda uje gutyaza abakinyi hari. Nakiri munare. Ubona amafaranga apeli muhemba wa mwayabona. Uyu nibaze babisaba afande. Ave. Umva mapambano ngwino usabe afande umumusabe. Umubwire uti ni mudutiza uyu mutoza gusa ye kutumanura. Urebe ikipe ngara zasa guzana. Niho muza kuri Abdu. Arari ko. Amanura Abdu bindi gusa no kuvuga. Ubona bafata Abdu vuba. Coach Hassan. Mwire. Hasani ntago byakunda ari. Hasani ntago byakunda. Ucasani jambuza afite se. Ereka afite se. Afite se uretse ko nare byakunda nikore ko. Cyangwa ikibe yikuye mu irushanwa rwose. Oya batoza barahari. Waramenye Taifa? Rugende yikuye mu irushanwa. Oya. Rugende? Eh. Rugende ngo yikuye. Oya nibatwari Abudu. Abudu aya mafaranga arayemera. Namusuza cyane ko Casani. Abudu aya mafaranga arayemera. Na manukane Abudu. Imwe n'igice bahagatsire ne. Kandi ndabizi ko Abudu. Abudu arushayitsiye ndayiragije. Oya n'izi situation. Ibyo bihagarara Abudu izi situation. Etoya izamura. Abudu cyane. Etoya Abudu nabo. Amakipe y'ukundira twari ntabwo ikipe. Amakipe atamushyira kuri pressure. Amakipe atamushyira kuri pressure niyo kundira Abudu. Urushundi byo tubireke tuzabirebera mu kibuga. Aramurusha. Rwo ni uruca abana. Nta kibazo. Ibyo ngibyo reka twerekeze rero kuri AS Kigali yamaze guhagarika abakinnyi babiri bayo Sugira Ernest bega ikipe yibwe ariko jo bugese ariko bugese yaragowe ijya kamarade bugese riri nazimbabwira ngo kamarade biranze kamarade ngo gahigishwe ntago yamwemererwa sinabikubwiye ibyo yakoze hariya ngo baramuciye eka nese jewe mushira mutambirwa Jabiri Nihoro wabinyibwire ati ndwose imeze neza abanyabugesera ntibabyemera icyo gihe mero ruri we yaravuze ati uyu mwana ikintu duhemukiye aturamushije muri ngo n'Imana baramuciye ni ubikoze ika ntago byakuye ahise mu wiwe gahigi ntiyabyemera yamusabye babyemera gahigi gane wari mu gihe hari ingoma yes ariko mutoza mukura musa ariko ni ka kantu nakubwiraga kumusaba ni ikindi Jabiri ni ushobora kujya yo kubara nakoranya muri Kiyovu eh Jabiri Jabiri yaba ari shwa nziza cyane Jabiri ni so cyane mutarambire eh yaba ari sawa Sugira Ernest na Haruna Niyonzima bimeze bite minota ndabona ya minota yagiye bamaze guhagarikwa ikipe y'u Kigali amakuru agerageje ku bamuzazi rwose muzigo wa timu nyuma yo kumukuramo ngo bamusimbuye kuri match ya Rutsiro ntiyabyumvaga ni gute umutoza nsimbuza kuri match nka Rutsiro nkingi bisara umukinnyi udasimbuzwa akaba abakinnyi batabyishimira
icyabaye kuri Sugira Ernest na Haruna Niyonzima urabona batsinzwe na Rutsira ku cyumweru bakora déclassage bakora ya myitozo yoroheje yoroheje n'ukuranura kuganira ku ntsinzwe no ku buryo bahikosora mutoza Jimmy Mulisa yashaka kuganira n'ikipe hari abakinnyi nka babiri bandi basabye uruhushya ntibaza mu myitozo ariko Sugira Ernest na Haruna Niyonzima babura mu myitozo kigafa nta ruhushya Mulisa arababura ntibaza ntibaza barabura urumva Mulisa ararakara aravuga ati aba nibo bakinnyi bagize match mbi kuri match ya Rutsiro Sugira na Haruna bakinnye nabi nibona rinkeneye guheraho nkosora nereka ibyo twakora kuri match ya Bugesera none nibo bataje mu myitozo batanavuze gyewe sinatoza ikipe imeze gutya mu kavuyo nkeneye discipline mu ikipe bagomba guhanwa imyitozo irangiye Sugira Ernest yarahasesekaye na Godio ambiyo timing kandi yadembere muri Barca yihuta cyane Sugira uje imyitozo irangiye Sugira ati gyewe nari nzi ko imyitozo ari saa tatu urumva gyewe ku cyumweru muzabaze ndi umukristo njya mu misa gyewe nabanje mu misa imyitozo nari nzi ko ari saa tatu nta yindi mpamvu yatumye nsiba imyitozo mu buzima bwanjye kuva ndi muri Muhanga muhamagara abatoza bose kujya no muri APR sindasiba imyitozo n'umunsi umwe yewe n'igihe nari ndi mu ntara ndi mu bihano sinigeze nsiba imyitozo n'umunsi umwe mu yamakosa yose nshobora gukora Sugira ni ugusiba umwitozo mumbabarire nari nagiye mu misa nari nzi ko imyitozo ari saa tatu murabona ko n'ubu narinje asaba imbabazi baramubwira bati byandike Sugira aragenda arandika amabaruwa arababarirwa uyu munsi yanakoranye imyitozo n'abandi uwitwa Bamzazi kapiteni we kuva match avuye muri match ya Rutsiro yaburiwe irengero kugeza n'ubu ntaraza n'ubu ntaraza ibaza hari nta gisobanuro nta mpamvu ubu rero Jimmy Mulisa we nta miyaga ibyumweru bibiri adakandagira ku mwitozo wa AS Kigali nicyo gihano bamukubise ninde uhomba ibyumweru bibiri ariko ubwo bamuhagaritse nkuko ngo bose ntibazanamukata nyine ku mushahara wakata umushahara w'umuntu ku mushahara barakata cyane niyo baguhagaritse gutya barawukata no gutangira ku mwitozo batoka sisi buri mu gihano kuba buri muri konje ibyumweru bibiri ntibapfa kuwukoraho gutyo Ugiye kandi iyo biri mu masezerano ko nusi bakazi ku munsi bazaba guca amafaranga ya naya naya. Basenge amakuru meza nuko numvise ngo ku munsi w'ejo Karisa Rashid aratangira gukora kuri bar. Ku munsi w'ejo rwose atangira gukora ku buryo fazere turazaba yagarutse. Ariko igikombe amaze kukivaho tayari. Ayesi. Ngo rero urumva Sugira aho byakemutse Haruna Niyonzima. Ese iko numva ibya AS Kigali harimo guhanwa ibyumweru bibiri. AS Kigali ariko bakubwira ko Mulisa nawe babisanzwe bafitanye utuntu. AS Kigali ko numva ariko ibya yari pokopoko. Bafitanye utuntu. Ese yaraje ahita ahindura kapiteni none kapiteni baramukoroza. Ni we umudesevi wa mbere. Ame mudesevoir. AS Kigali rero barebe neza ishobora kuba irimo bate baratewe na Satani. Satani yarabateye. Iyo Satani yakwinjiriye ibintu byose arabikoroga. Ibintu birivanga. Birivanga. Ibintu byose birivanga. Aho ukoze bikanga, ikintu cyose ukozeho reka da. Ni ukuvuga ngo ubundi Haruna. Iyo atangiye kugira gutya ahubwo bageze n'Imana iyo muhagira bakirimo ngo wirebere aho yarajyanye na mukuru we. Cyane. We na mukuru we tayarwa baragiye ntago bababona muri kampu. Ubwo ni ukuvuga ngo rero Jimmy Mulisa ndumva atangiye nabi kuko iyo abakinnyi ubundi batangiye no kutitabira n'izo nama n'imyitozo bagatangira kuyisiba gafura bagupinze BS bimenyesha ko buriya n'umutoza nawe baba batangiye no kumucisha mu ijisho kuko niba twumva Haruna se atari yaregeze abura mu bihe nk'ibi akaba abuze urumva atarimo probleme ikibazo ku gihe cya Eric wegeze urumva Haruna abura cyangwa niyo yaburaga buriya hari ukuntu wenda Eric yaranjaga akavuga ati ibyo byose reka mujeri ariko yaratarasiba iminsi nk'iyi ngiyi weekend ya Haruna y'ibigoye
kandi Mulisa Mulisa we ndamuzi uburyo Mulisa ateye uburyo Mulisa ateye uramuzi no kumwica no kumuhemukira rwose uzi Mulisa uburyo ateye Mulisa kiri no murape umukinyi wazanaga nusera guhanaga mubibazo na ndibuka namuhagiri yes yarabahanaga Mulisa ni komeza ameze gutyo ntabwo ndu umupolisi Mulisa ntabwo ndu umupolisi ngo arahana cyane ubwo ibyumweru bibiri ubwo ibyumweru bibiri bitewe n'uburyo championnat iri kwihuta hariho match nyinshi hanyuma bashyiraho umutoza witwa Vaz Pinto niwe mutoza uyoboye abandi bose mu mahirwe yo gutoza Rayon Sport Vaz Pinto Vaz Pinto undi twa 4500 babyemeye muri Portugal oya bitatu yarabyemeye harabura makano gato gusa kamafaranga bagomba kwishyura ku ruhande batarumvikana ibindi byose biri tayari isaha iyo ari yo yose Rayon Sport igomba kwishyura itike y'indege ubundi akaza akayitoza ku 3000 bamaze kubyumvikana erega rero nibyo nakubwiraga umutoza wese udafite akazi ntiyakwangareyo kuko nabonetse kuzamurira brand bibiri bukuzamurira izina izina nuhanyura uragera kure bashyiremo ifoto ye magnifique urazifite ifoto ze nya Portugal Vaz Pinto zimwe nya Portugal yatoje bimwe bitandukanye amwereka abantu uwo ni we kugeza ubu ibiganiro bigeze ku kigero cya 90 hagati ya Rayon Sport na hagati ya Rayon Sport na Vaz Pinto nabonye ariko na Severi sawa na Severi ntakitwaye n'umutoza mwiza kamwe amafoto abareyo bamurebe Vaz Pinto wa wundi se uvuye muri Europa de meze bite ko nawe niko yavuzwe dore kapiteni wawe Yanga. Magnifique arebe ku na agahinda muteye abandi bana. Rwandes. Kapitene kwantuzo tunese aterekaho. Karabaye. Asa marira y'ingoma. Kapitene Shaurin. Ko bari baramwe. Musuze cyane. Tavuga ati ibintu bibaye nibi magnifique arebe kuri email Areba amafoto yo bita Vaz Pinto uwo nguwo ushobora kugeza ubu gutoza Rayo bamurebe afite amahirwe menshi abantu badukurikiye rwose tubasuhuze cyane murebe neza abakinnyi uramwibuka Karenzi bameze nk'abandi ibi ni indera uramwibuka ni Pierre Muzeneho Juste ati abakinnyi ba Kigali ifite bameze nk'aba APR yatoye Jimmy Mulisa yatozaga muri APR Kigali ubwa ba Rugwiro ya taramu o rero ni twabasezera mwamushyizeho Pinto aha nuwo uwo agashahara kaba bitatu yakemeye neza cyane n'umutima mwiza uwo hari umuntu wo muri Rayo wambwiye ngo uwitwa Emi Faye ni urimo ubananiza umutoza yakaba yaje Mifaru mifaya atsembye rwose. Atsemba gute se? Bari gushaka n'umuje percentage. None se warakorera ubu. Umutoza we ari percentage byabyumva. Manager niwe wabaye ibamba. Nyine none se we akorera ubusa yaje gukorera itorero. Ubwo hari ibyo batarumvikana nti wajya kubibona se nabantu uzaruko. Bari yora iyo batakubwiye agomba kunaniza mpaka agent bamuhaye arabaca igihumbi ariko bakimuha. Niba kimuhe none se wakorera inseko. Agari menshi.
Ni namake ahubwo kuri ba imifa y'abakora akazi gakomeye. Cyane. Yabyabavuna. Birabavuna nibo baranga ahubwo twebwe biracyari no hasi cyane. Uziko nkanuza. Arayora aba bari kubara 25 muri harana. Hi cyane. Bariya baragakemura. Nubwo nguwo Vaz Pinto. Imifa yashyiramo imiyaga. Ariko bakiguye igihumbi si menshi. Dushimira cyane Sereya bandiko afite CV ikomeye. Bandika inkuru bagatanga credit. Ni bande? Umuseke. Umuseke wa taginze. Wa kotinze. Cyane. Umuseke muri abantu b'abagabo kabisa. Ati nkuko byatangajwe bwa mbere kuri Fine FM kiganda cy'urukiko rw'ubujuje rwa sport. Uwo muntu ni umugabo cyane mubwira turi umuntu w'umutaramu. Ubundi nibyo biri professionnel. Kuko umunyamakuru z'uburyo inkuru ivuna kuyitanga abantu. Ntabwo yayitanga gutyo gusa. Yaba akwiye kuyiyitirira. Oya, nibibaho rwose si byiza. Yo kumva umuntu aranditse ngo twagiye. Ntavuga abatangaje inkuru mbere akaba arayiyitirira. Undi ngo nyikuye aha ngo mu nda y'isi pa, agakubitaho. Wa kotinze kotari ubugwari. Nibyo byiza nibyo binyamwuga. Ibyo ngibyo ba Yusefu barayo bazamutse. Yusefu rwose na mugenzi we Ayubu. Ako. Bafashe rutemikire. Yusefu ngo arahindukira vuba ariko. Barayagiye. Yusefu ngo aragaruka vuba. Amakuru tuzakomeza kutatoza neza ariko ayo makuru arahari. Kanama mu mwarago. Oya. Agiye gusura ababyeyi se shampiyona yarangiye. Agiye. Operation. Ahindukira ava hehe? Agaruka. Aha. Ariko yanajyayo ashobora kugaruka. Kuko ngo ikibazo cyo cyane cyafite umwaka wari. Aracyafite umwaka. Ikintu gihari. Ese niba yagaruka ngo agende iki? Ikintu gihari. Ngo hari abagiye gusubira muri academy. Ngo barasubira muri academy. Uravuga Yusuf? Kugaruka? Simbizi. Aha. Nibyo ngibyo. Naringize ngo uvuze safe. Hari umuntu bari bari kumwe jewe bibiye. Yambwiye ati aramuyoroshye. Yagira ngo abone yuriye indege. Naringize ngo avuze se. Ariko ari kumubuza kuri. Ujye ubibeshya. Niko, hari ari kumubuza kuri indege. Naringize ngo avuze sefu. Ni nayo mpamvu nari nkubwiye ni kagifite amasezerano muri iki kigali. Reka tuzashake nimero za Yusefu. Sibyo? Yes. Oya ntuze se nagiye kuzimpa. Nagira hari iwawe. Umuvugishe wumve. Ubibeshya ukinisha abarabo ntabwo bazi. Aha byahise binaku. Hamwe n'umuceri. Nese mbona ejo bundi Rayon Sports iramusezera officiel bavuga ngo see you soon. Ndavuga nti se bifite aho bihuriye. Ndavuga nti wasanga ariko nayo operasiyo. Ntabwo sinakubwiye operasiyo yuko byagiye. Bifite aho bihuriye ari ugukaroma situation. Niko biba bimeze. Yabwo nibyo ngibyo. Cyane. Izindi zirejo tuzazigaruka. Ni Marine na Esports. Marine na Esports hehe? I Rubavu. Ayo ni atatu ya Marine. Akareka. Kuri kiriya kibuga? Esports yarashize. Aha. Kamarade yarayiciye mu rugo. Hehe, se Esports na Marine. Esports byarayinaniye. Esports ikintu kizi regora. Esports izatsinda Rubavu. Iratsinda, yes. Iratsinda Marine. Yego. Uzayirebe iyo yaje gukinira ku bibuga byiza. Ikina neza. Sinzi gusa ariko Musa buriya nawe agira ibi. Ntiwamenye. Match hafi zo mu rugo ntakunda kuzitsinda muri iyi minsi byaranze. Ariko hanze aratsinda. Ntagatsindire Rubavu. Marine iramutsinda rwose. Pe. Marine imeze neza. Itsinze derby kuriya. Marine urayibari. Morale tsinze icyumbe hanze. Marine urayibari. Urumva izafitereye muri weekend. Nuko nayo imeze nk'isigaye. Uriya bitagara 6. Ntiwamenye ibyayo. Izafitereye muri weekend gutakaza kabiri kuko nize kizava imbere yariyo. Kabone kubiswa 5. Isigaye utamenye ibyayo. Ya nibyo ngibyo reka tubabwire ko turi kumwe na Canal Plus mugende mugure Canal Plus kugira ngo murebe imikino y'igikombe cy'Afrika, murebe amakuru, murebe byinshi cyane kuko bagufitiye amashene menshi rwose. Hanyuma mugende mugure frigo muri Almaha for Industries, hanyuma icyo bita ikirungo asante rwose nacyo kimeze neza cyane. Mugende mukigure, mubaze mu maduka atandukanye ikirungo asante. Twebwe
tuzagaruka ku munsi we Jean Souza cyane manager Inosa Hilltop mu mutaramu cyane ariyo tuzajyaho ryari arakoze cyane umuvandimwe bisa mbira ngo tuzajye ariko nabuza akanya andetse irankuru yitwa Johnson Kaya bivuga ati mba ngomba kubaha ikintu cyitwa credit ko mwayikoreye ya nibyo ngibyo reka mbashimire cyane wakoze kutuyobora neza Axel yes nuko bihagaze mbwira abantu bararikirira inyamuneka nimuze tumanuke tujye hano hepfo aho nta handi ni hano bita Peace Motel tujye kwiyakira uri abafite ibiki mugende mwigaragaze kabisa ahantu hameze neza cyane ngo yo kukubona ngo ufite ukuntu wamamaza ibiryo ngo akabona ufite passion mubwira tuzaze azumira akoramo kabiri ni nyandira mubwira tuzaze niwe nyanda nabo utazumirwa kwe turabasha turataka yes nuko bihagaze rero mbwira abantu none nyamuneka ji zita sana juice babyeyi ni muzi pakingira abana dore amashuri yatangiye abana bamererwe neza cyane nongera kubabwira kandi ko muri arima muri abantu b'abataramu firigo nziza cyane ziri ku rwego rwo hejuru za gaz cookers nziza cyane ziteye amabengeza ni mujyeyo babahe icyo biti bikoresho rwose urabifite ubwo kanari please tubabwira ko nta handi warebera imipira reka da uretse kuri kanari please muri abantu b'abagabo kabisa kuko mwerekana murerekana ikintu bita ishusho abanyarwanda bakanyurwa tandukanira muri abantu babataramu kabisa ubwo ibindi ni ku munsi wejo gahunda za Fine FM zirakomeza simbo twatanze imvune zatuzonze ingoma zirenze twakoze ariko mukane kwemera kugezana